abanyamategeko bunganira umunyapolitiki Victoire Ingabire utavuga rumwe n'ubutegetsi mu Rwanda basohoye itangazo mu cyumweru gishize, itangazo rinenga amagambo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame aheruka kumuvugaho. Muri iri tangazo barasaba Perezida Kagame guha Ingabire uburenganzira bwo gukora politiki, guca intege no kwamagana ibishobora kumuhungabanyiriza ubuzima cyangwa isura ye muri rubanda, no kumurindira umutekano. Mugenzi wacu Geoffrey Mutagoma yavuganye na Madame Victoire Ingabire umuhoza, abanza kumubaza niba ariwe wasabye abunganizi be kwandika iri tangazo. Nibyo bibwirije barakora kuko banyunganira mu mategeko, ariko bahangayikishijwe n'umutekano wanjye kuko kuba nabasaba ngo bambere banyunganize amategeko bakurikirana akantu kose kambayeho, akantu kose kavuzweho. Uzi ko dufite urubanza muri urukiko rwa Afurika y'Uburasirazuba, ubwo rero utuntu twose bagenda bakusanya kuko barimo barashaka ibimenyetso byose tuzakoresha mu gihe cy'urubanza. Ubwo rero niyo mpamvu babonye izo nyandiko birabahangayikisha, banambaza niba bafite ubwoba. Hari ibintu birimo bivugwa hati mu gihe cya kampanye, abantu bavuga ibyo bashatse kubura amatora bizarangira, ariko nyuma y'amatora habaye abantu benshi bakomeza kugenda bavuga amagambo mabi, bagira impungenge bagati ibi bintu tugomba kubyamagana, ubuyobozi bw'igihugu tukabasaba kugakurindira umutekano. Nabashimiye rero kimwe n'uko nashimiye abandi banyarwanda bose hirya no hino bakomeje kunyereka ko turi kumwe muri ibi bihe bisa nk'aho ndimo gukorerwa itotezwa. Kwandika ruriya rwandiko babishingiye kuki, n'iyihe mbarutso yabyo? Ntekereza ko hari ikintu bagarutseho kigaragaza ko nyuma y'uko Perezida avuze ariya magambo, hari abantu bamwe bakoresha imbuga nkoranyambaga, cyane ko bimwe bivuze ari kumwe n'abo bantu bamwe bakoresha imbuga nkoranyambaga, bibwiye ngo abahaye uburenganzira bwo kunyadukira no kunsebya no kuhuka kugeza aho bavuga baturiya muntu ahubwo uwamurasa. Ntekereza ari uko aho niho hari n'ikibazo, nicyo cyane abateye impungenge bavuga bati yaravuze n'ibyo ariko amaze kuvuga, hari abandi bibwiye ko ari nk'uburenganzira abahaye. Icyo rero ni nacyo ntekereza bavuga abandi nacyo bavuzeho, abantu bagomba kumva Perezida wa Repubulika afite ibyo yavuze, ariko abandi nabo bagomba kumenya ko hari amategeko. Gusebanya ubwabyo ni mu mategeko mu Rwanda ni icyaha, gukangisha umuntu kumwica cyangwa gushyiramo ibindi bikangisho ni ibyaha bihanwa n'amategeko hano muri uru Rwanda rwacu. Dore ko ntekereza ko abantu barimo babikora bibwira ngo bahawe inzira n'uburenganzira bwo kunduka no kugonga mu byondo bitegura ko bashobora guhura n'ikibazo cy'amategeko. Ni urwandiko rurimo amagambo mu by'ukuri adasaba, asa nk'aho ategeka. Kuba ari amagambo ameze gutyo, murabona mufite icyizere kiko ibyo basaba bashobora kubibona? Nanjye nabisomye nsanga imvugo z'abanyamategeko n'imvugo z'abanyapolitike ziratandukanye. Bo barakora ku itegeko, bashingiye itegeko, baravugisha itegeko, kandi itegeko rivuga amagambo nyine, ategeka ntabwo rivuga amagambo asaba. Ntekereza ko bavuze nk'abanyamategeko nyine, ndumunyapolitike ndetse iriyo mvugo nakoresha. Igicyo nizere icyo basaba bavuga bati twizere ko umutekano wa Ingabire uzagira, kandi ntabwo umutekano w'abanyarwanda bose, abantu b'abayobozi inshingano za mbere bafite ni umutekano w'abaturage wabo bashinzwe kuyobora. Nanjye ndi mu rundi rw'abanyarwanda, ndabwo nizera ko uko ubuyobozi bw'igihugu cyacu burinze umutekano w'abandi banyarwanda, ari nako ugomba no kurinda umutekano wanjye. Niyo mpamvu ngiye mba numva ntahangayitse rwose. Uwo bashinja kuguteza ibibazo niwe bagaruka bagasaba kukurindira umutekano no kuguha uburenganzira bwo gukora wishyira ukizana muri politiki, kuba ari umuntu umwe ntabwo wumva biguteye ubwoba? Ubwoba mfite nta n'impamvu mbona yo kugira ubwoba. Ndi mu gihugu cyanjye, ndi mu gihugu, ibitekerezo byanjye mbitanga ku mugaragaro, ibitekerezo byubaka igihugu cyacu. Nzeza gusaba ari abayobozi, ari n'abanyarwanda bayoborwa muri rusange, twese ko tugomba gutanga ibitekerezo byubaka igihugu cyacu, bihuza abanyarwanda, bidufasha gukorera hamwe aho gukora ibidutandukanye. Nyine ni icyo nifuza, ni nacyo saba, ni nacyo mparanira. Ingingo ya 15 y'uru rwandiko ari nayo ya nyuma, barasaba ibintu bitatu: uburenganzira ku bikorwa bya politiki, guca intege no kwamagana ibishobora kuguhungabanyiriza ubuzima cyangwa isura ufite muri rubanda, no kwizeza umutekano. Ni iki ubura cyane muri ibi?
icyo mbona cyane ni uburenganzira bwo gukora politiki. Ntekereza ko batabisaba Perezida Kagame nk'umuntu ku giti cye, ahubwo babisaba nk'uhagarariye itegeko nshinga, kuko itegeko nshinga niho ryo ritanga uburenganzira bw'umunyarwanda wese ushaka gukora politiki yayikora nta kintu kimubangamye. Ntekereza ko batamusaba ku giti cye, ahubwo bamusaba nk'uhagarariye itegeko nshinga. Icya kabiri ni nawe muyobozi mukuru w'inzego zose z'umutekano, kandi izo nzego z'umutekano mu nshingano zabo bafite kurinda umutekano w'abibu b'umunyarwanda. Tekereza ko impamvu bamusabye batamusaba ku giti cye, ahubwo bamusaba nk'umuhagarariye nyine izo nzego z'umutekano. Kuri njye rero numva ari ibintu basabye bisanzwe biri mu itegeko nshinga. Aba bavoka ba Ingabire baje bakandika bavuga ku bijyanye no guthreateninga umukiriya wabo. Ibi ngibi ubwabyo bigize icyaha nk'uriya Mutabazi wari kuri iriya YouTube avugiraho ariya magambo. Ubundi iyo ukoze nk'iriya threat ukayikora uri mu gihugu, ukayikora uri ahantu udashobora kuvuga ngo uri ahantu badashobora kuba bakubona, ukaba uri mu gihugu ugakora threat yo ku muntu w'umunyapolitiki nka Ingabire, noneho ufiteho n'ibindi ne threats zindi yagiye nanone yagiriwe mbere. Ibi wagombye kuba ukurikiranwa n'amategeko, niba koko amategeko akora, niba hari inzego z'amategeko zikora, niba hari ibyo byitwa ngo ni RIB niba zibikora, wagombye kuba uhamagazwa kandi si yose kanabibona ko witabye icyo kingirwa ngo ni RIB, bakakubaza ese ibyo bintu wabivuze ubute uthreateninga umuntu ko bamwica bamukubita urusasu, ese wabitewe n'iki? Ukaba wajya imbere y'ubutabera ukajyanwa no mu rukiko ukajya kuburana, icyo ni icyaha gikomeye cyane. Ariko impamvu iki cyaha kidashobora kuba cyakurikiranwa ngo umweru uvuye ubukuru uhereye ubukuru bucyaho kwiriye hose, ntabwo bishobora kuba byarahereye ku mutwe hejuru Perezida ubwe akaba ari bubyivugira, hanyuma ngo umbwire ko undi wo hasi yahabivuga bikaba byaba icyaha, byo byahereye hejuru. None se wavuga ute ko byahera kuri Kagame ubwe amwita kariya kagore, amwita biriya byose nasomaga mwumvise ngo buriya ngo aza hari amagambo yagiye bashyiramo amagambo akomeye cyane bayanotinga ku buryo yanakoreshejwe na Perezida. Noneho ayo magambo yaba Perezida ariwe wakoze amagambo nk'ayo ngayo, ukavuga ko undi muntu nka Mutabazi yanakurikiranwa? Ntabwo bishoboka. Ibyo rero ni ikibazo gikomeye cyane. Navuga ngo hakenewe ko amahanga anahaguruka ubwayo akaba ariyo akurikirana kumenya ibi abanyarwanda barimo bacamo bakorerwa, bihereye kuri Victoire Ingabire bikajya no ku bandi. Reka duhe mwiza ngira ngo wari ubonetse, ndabona wazamuye ikiganza umwanya, noneho n'abandi baze gukurikira. Ijambo ni ryawe. Urakoze kumpa ijambo, nizere ko munyumva nanone. Turakumva neza. Urakoze kumpa ijambo kugira ngo ngire icyo mvuga. Nubwo nari mpuze ndavuze, ndabona ibintu mbishyize ku ruhande, nabonaga bibangamye, ariko ndavuga reka mbe mbiretse gato ngire icyo mvuga. Nk'umubyeyi, kuba uyu mubyeyi navuga mugenzi wanjye ni umunyarwanda, ni umwenegihugu, afite uburenganzira bwo kuba yaba mu gihugu cye, afite uburenganzira bwo kuba yagikorera igihugu cye, afite uburenganzira kuri buri kimwe cyose nk'uko itegeko nshinga ry'u Rwanda ribivuga,
ko uburi munyarwanda afite uburenganzira cyangwa afite afite inshingano reka mvuge muri essence yuko yakorera igihugu cye mu kucyubaka kikazamuka kikava hamwe kikajya ahandi mu nyungu za bose nkeka ko ni muri urwo rwego nk'uko bavuga paroma y'u Rwanda irimo bashyizemo umubare mwinshi w'abanyarwandakazi icyo ni ikintu gikomeye cyo leta y'u Rwanda yari ikoze ariko ku rundi ruhande iyo urebye usanga ni ishusho tubona wenda beretse amahanga nibyo koko bihabwa umugisha baranabyishimira cyane abanyamahanga ariko ukibaza nk'ababyeyi bumva umuyobozi ubayoboye ubarangamije imbere ajyaho agatuka umubyeyi mugenzi wabo kuba unakagure gatoya ubwabyo nibyo ne niba rejo hahise niba ari mu bindi biganiro twagize ubundi mu muco nyarwanda gutukana ntago kera najyaga numva habaho ngo bya umpangara ngo uhangare kandi twabaga tuzi ko abantu b'abashumba aribo batukana abashumba iyo babaga bari kuragira bumvaga aribo bahana ibitutsi basubiranye ariko nubwo batukanaga bari muri izo nka kandi nta kibi babaga bafitanye bashoboraga no babashwana banarwana ariko mu mutima wabo kuko bafite byinshi baba bibahuje nta rwango rwabagarurimo abanyarwanda dufite byinshi cyane byaduhuzaga nk'abaturanyi ugasanga abantu barahahirana nshobora kuza iwawe nkaba naza gutira isuka nkaza iwawe nkaba natira umuvure ngiye kwenga cyangwa se ikibindi ngiye kuvoma cyangwa se buri kimwe cyose ibyo byose ni ibintu byagiye biranga abanyarwanda rero mu kubona ngo habayeho urugo runaka cyangwa se umuturanyi yagize amakimbirane n'urundi rugo byabaga ari sakirego mu banyarwanda habagaho ni nabyo hari byavuyeho kubaho gacaca yo kuba ngo abantu bicare barebe se uwo muntu niki cyabimuteye kugira ngo yihandagaze ajyeho ajye kuba yafata umuturanyi we ngo amwandagaze amuvuge nabi rimwe bakasanga ni utuntu tw'amafuti byaba ari ibintu babona ko rimwe yabitewe n'impamvu runaka bakabicaza bakabunga ubwo bwiyunge cyangwa se iyo gacaca yari iriho impamvu yayo bwa uburyo bwo kugira ngo yunge cyangwa se ice uwo muco wo kutagirira neza cyangwa se wo gushaka kugirira nabi abo mubana muri sosiyete cyangwa se mu muryango mugari w'abanyarwanda birindaga ko haba amakimbirane nubwo nta ahantu ngo hatabura uruntu ngo ntazi bana zidaterana amahembe ariko uko babanaga kose nubwo bashwanaga nubwo habaga ko abantu bahabayeho iyo miganura abantu bishimye banezerewe byarangiraga wenda hashobora kubaha abagiranye udukimbirane ariko bitabuza ngo umuntu yabaga yagaruye ubwenge wenda kubera izo nzoga cyangwa inzoga iyo mihama iyo bayitaga ikira izo nkangaza cyangwa se inkangaza ni inzoga z'ubuki sinzi ibyo bigaje sinzi iki abantu banywe bishimye basabanye ugasanga harutandukiye wenda ikamu izo nzoga zikamujyana mu yindi mu bundi buzima butuma avuga n'ibitavugitse bishobora gukoza isoni ukabona ko avuze ibintu bidahesha icyubahiro bitamuhesheje icyubahiro mu kuri iyo byabaga bimeze gutyo wasangaga habaho abagerageza kunga niba hari uwo yahohoteye bagasabana imbabazi rero nibyo ngarutse inyuma kubona nk'umuyobozi mukuru w'igihugu kandi yabivuze mu gihe arimo kwiyamamaza ari mu banyarwanda ari imbere y'abanyarwanda isi yose ibimuteze amatwi abayobora bose bamuteze amatwi
agahaguruka akavuga ati runaka gutya na gutya ku kagore katoya sinzi gakomoka ku mujenoside icyaha ni gatozi ntawo n'Imana. Abasenga bavuga ko Imana itubwira yuko nta uzikorera umutwaro ubundi, bivuga ngo icyaha cyawe ibyo wakoze byose nta uzaga kubikubariza, uzagenda imbere y'Imana nkuko yakuremye ukaza kuri iyi si, nta wundi ukuzanye hariyo, uzagaruka imbere yayo ikubaze ibyo wakoze kuri iyi si. Amafuti wakoze yose sinzi abo wishe, abo wagambaniye, abo wahuguje, sinzi abo warenganyije, abo utahaye ukuri kwawo, abo bakeneye kuba babona bashonje ntibabone ibyo bagomba kubona, abo barengana mu buryo butandukanye ukaba wabimenya, ntube wavuga utereka uyu muntu murenganure. Ni nabyo nkomeza kuvuga isi ntago Imana yadushyiriyeho kugira ngo tushake ayo mazu, kuko nibishira n'utumanyi tw'umutsima, ntago twaje ngo tubake ayo mazu izo modoka zihenze iki, kuko iyo tunabishatse hirya y'ejo iyo dupfuye nta na kimwe tujyana nacyo muri mwana ndani hariya mwabura butaka aho bagera niba ari metero ebyiri kuri imwe, niba atarebyiri kuri imwe reka mvuge gutyo, bakakuryamishamo bakakurundaho amatoni y'itaka ubundi bagasubirayo. Mu bakristu ho bagushyira muri iyo sanduku uko yaba imeze kose, yaba ari isize amarangi riri muri rubuyu imeze ite iramanuka, wenda bakagushyira mu myenda kositimu sinze wambaye ikanzu, bakagushyiramo neza bakaguha icyubahiro cyawe bakakumanura ukagenda ukaryama hariya, kandi umanukayo watangiye guhindura umubiri wawe wabuze. Wenda tugiye gatoya, ikintu cya mbere kitangira kubora umuntu akiri na muzima ni ijisho ry'umuntu, buriya ritangira kubora. Uzasanga no kwa muganga bafungura amaso umuntu ari mu buzima bubi, ari ahantu habi, bareba ngo barebe uko ijisho rye rimeze. Iyo basanze hari ikintu cyahindutse babona ko n'ubundi ntagarura, uretse ko abaganga nyine batababwira bati bimeze gutya, ariko ijisho ryagize ibibazo umuntu tayarabaya yatangiye gutangira urugendo rwo kuva mu mwuka. Icyo gihe rero niba bimeze gutyo ukamanuka hariya ukabuvuyemo umwuka bagahita nta wutinda hariya impande y'abandi barwaye, bahita bakurundanya bakagukorera ibyo bagomba kugukorera abaforomo, barangiza bakakujyana kujya kuryama muri morgue. Aho ngaho ugenda ukajya kuryama ntago uba ufite abandi, ubusiza bawe bose baragusiga kuri aho bakarira, ni koko tugomba kurira wacaragiye. Ariko hari abakujyana mwabura bukonje ntabwo uba uri kubwumva, ariko uragenda umubiri wawe uba watangiye kugira ngo utagira ibibazo ukiri hano kuri iyi si, bakurinda kuba watangira kunuka cyangwa se watangira guhumura nabi, bakagutera n'iyo miti ituma umubiri wawe utatangira guteza ibibazo mpaka bakujyanye aho ugomba kujya. Ese kuki tudatekereza ibyo bintu byose? Niba Imana yaraturemye muri iryo taka yarangiza ikongera ikaduhindukiza, twapfa tukongera tukamanuka hasi. Ubwo nari mvuze ku bakristu babafata bakabashyira muri iyo myenda bakamanuka, ariko igihe kiragera umubiri ugashenguka. Uramutse usubiyeyo nka nyuma y'umwaka uzasanga ari umuntu uryamye muri ya myenda nayo yagiye imera ukuntu isaza, ariko idasa bitewe n'ubwoko bwayo, ariko ari amagufwa aryamye muri ya myenda, yasanduku yarashengutse yabaye ivu. Isinzi wenda abayisilamu bo bafata umwenda w'umweru, nk'uko kera najyaga numva bavuga ngo twavuye mu nda ya ba mama twambaye ubusa kandi tuzasubira mu nda y'isi twambaye ubusa. Wenda bo bakora icyo cyo gukora icyo cyubahiro bakavuga batereka tubashyire mu myenda y'umweru, baramwambitse utwo twenda barapfunyafunyitse bamushyize mu no mu ishuka baramumanuye.
mu cyubahiro cye akagenda nawe ayo matona akamujya aragenda nawe bo baranamwihutisha bati genda bagahita bamujyana hariya hahandi agiye kuryama ntituzi ngo azavayo ryari Imana n'izi gihe azavura ariko azasubira ku muremyi w'abazwe wakoze icyo uri kuri iyi si ibyo byo kwirwa abantu batuka abandi ndabona bigiye kuba nk'uko onani GM abivuze ngo umweru uturutse bukuri urangira wakuriye hose niba se umuyobozi koko w'igihugu agiye hagatukana amambere twagiye twumva ibitutsi byinshi yagiye tuka suye umubyeyi gusa ndagaruka no kuri abo bagore cyangwa se abo babyeyi bari muri paroma bumva mugenzi wabo keretse niba bavuga bati turinda agatwe kacu uruguma tugiyeho tukamuvuganira uyu munsi imbehe yacu bayubika ariko ibyo ni ubugwari ni gute nibyo navuga umuco nyarwanda waturangaga ibintu byo gutukana ibintu byo guhohota ni naho byanavuye usanga abantu ba umuntu areba undi akumva aramwanza akanamwica nta nicyo ngo ni uko ari umututsi undi akareba undi ngo ni uko ameze gutyo ibyo bintu ni uko byagiye bitangira abantu bubaka ikibi kigahabwa intebe ikibi kikagenda kigakwira kikarangira gikwiriye abanyarwanda turababura tubura abacu twakundaga tubura abakecuru bacu tubura abasaza bacu tubura abavandimwe tubura abana tubura u Rwanda rucura imiborogo hanyuma y'ibyo wenda nyuma yo kugaruka amahoro tubwa ngo aragarutse n'ibindi byagiye bibaho ibyo ni iby'intambara n'ibindi byakozwe twumvise ko hagiye kuba ihumure ituze mu banyarwanda ariko usanga hari utuntu tw'uducogocogo tugenda tugaruka mu banyarwanda uyu yarihagurutse aritakumye regaho n'umunyamakuru regaho amuhaye mikoro n'ura munyamakuru ntahataniye nawe uwamubazaga ariko mukurikira sindi nuko GM atabashije kuba uwadushyiraho ako kavideo ngo batwumvishe ukuntu umunyamakuru nawe asa nk'uwenyegeza hari icyo bita muri shimi harya bita katalizeri nabyize mu gifaransa ngo katanzeri ni wa muntu cyakindi cyenyegeza cyangwa gituma ikintu kibuko cyakagishaka kuba nuko ngo uwo munyamakuru ahaye imikoro uwo apotre nawe asa nkaho akurura cyangwa mwenyegeza kugira ngo avuge ibimurimo akomeza ko nawe kongeramo anaje isi turimo ifite ikibi giteye ubwoba ni gute abantu bicara ubwo erega horeka gupfa ntago ari ugupfa hari uburyo tuvuga nibyo nandi kwa ngo gupfuka vamo mwuko ukagira ubaka kumanura mwarirataga hari no gupfa uhagaze none se mwibwira ko uwo muntu ari muzima cyangwa ikibi nicyo kimwaritsemo ni gute umuntu yihandagaza akavuga ati ngewe mbaye ndufite uburenganzira nafata iyo bunduki iyo mbunda nyine ngo akaba yamukubita isasu mu mutwe ariko we buriya hari umuntu umubwiye gutyo uwo munsi yarara muri iyo nzu yiwe wenda ubwo ari umugabo yakwihagararaho akavuga ati ndarwana neje ariko buriya nk'umuntu uyobora ariko aba ni nabyo nejo niba arenje bundi navuze nti abantu bansobanure niba ari umuntu witwa Apotre sinzi ngo bisobanura iki ariko nzi ko ari umuntu usa nkaho ashumbye cyangwa ayoboye intama reka mvuge muri iyo sense niba ajya imbere y'abakristo akavuga ati agiye kubaha ubutumwa bw'Imana arababwira ibibahumuriza arababwira ibituma bagarura impamvu intumwa n'abahanuzi bagiye baza bari uburyo bwo kugira ngo abantu bavuye mu bibi barimo baze mu byiza bayoborwe n'ibyiza by'Imana cyangwa se no gushaka kw'Imana bagushyire mu bikorwa ntibabari babandi babanyikanya ngo ba ikibi cyangwa se ibyo bigirwa Imana basenga cyangwa uko kubanyikanya Imana baguha intebe ahubwo baze bagaragira uwabaremye bavuge bati turakora ibindi Imana nituyigaragira
izaduha ubwiza bwayo izaduha ubuntu bwayo butusakareho uwo mucyo wayo byose bese tukaba twiringiye niyo migisha yayo ariko se umuntu ni ukwiye kuba yabwira abantu ngo baze bave mu nzira mbi abo basambana bababwira ubusambanyi uko ari bubi ubutinganyi dore bwahawe intebe muri muri icyo gihugu cyacu usibye naho n'isi yose iri kubwamamaza sinzi nyina w'abasinzi njya numva bavuga ko ngo no gusinda abantu basigaye binywera inzoga uko babyumva uko babishaka sinzi abagore b'abagabo bavumva ko gusambana n'umugabo utari uwe bumva ari ibintu bisanzwe sinzi urubyiruko rwarangiritse rujya mu biyobyabwenge mu izo nzoga urwo rumogi n'urwo rumogi ahubwo tuzibaza ukuntu rwinjiye mbere ko nta rumogi rwabaga mu gihugu ngenda byibuka ndi mutoya ntabwo twigeze tubona urubyiruko rwitwara nk'urubyiruko ruri niba ariyo viziyo yaje nabyo tugomba kubimenya rero izo nshingano zabo bafata umurimo wo gushumba cyangwa kuyobora intama z'Imana ntabwo bafite inshingano zo kugira ngo babe nk'ibirura bishaka kuzirya ntaho baba batandukaniye n'ibirura kujya imbere ukajya imbere y'abantu ukababeshya buriya ntabwo uba wowe wibeshyaho uvuga ngo urababeshya Imana irakureka ugakomeza ugakora ibyo ngibyo ariko igihe kiragera ikakwereka ko atari mugenzi wawe icyo ni kimwe turamagana izo mvugo zose zituruka mu kanwa k'abantu bibasira abandi usibye n'uwo mubyeyi Ingabire Victoire Umuhoza usibye nawe n'abandi bose batukwa bitewe n'uko batavuga rumwe nira government y'i Kigali leta y'u Rwanda ikwiye kumenya yuko niba yaremeye kuba habaho demokarasi mu gihugu cyacu hagomba kubaho no kuba hawabwa uburenganzira bwo kuba wavuga ikiri ku mutima wa mu gushyira hamwe kubaka u Rwanda tubihataniramo turwana buri wese avuga ati ngwane kugira ngo igihugu cyacu tugiteze imbere nuzafunga bamwe mu buryo bwa politike cyangwa se mu buryo bwo kuvuga ukabafunga imwe reka tuvuge nk'urugero uyu ufasha amazi nk'abantu ba nayikera bajyaga bavuga ibintu byitwa irrigation cyangwa se ibintu byo kuyobora amazi abantu batuye mu bishanga cyangwa baturiye amazi barabyumva kuyobora amazi ushaka guhinga wenda mu imigende cyangwa se ushaka guhinga ibijumba mu gishanga hari uburyo ubroka amazi ngo atagenda hari ahantu mushaka kugira ngo muhinge hanyuma mukayobora amazi cyangwa se abahinga imiceri barabizi amazi bakayafunga hari igihe kigera rero y'amazi niba ari amazi atemba hari igihe aba menshi bitewe n'igihe runaka amazi akazashaka inzira akaba yagaruka hahandi n'ubundi yacaga akagera gute akagaruka ni muri urwo rwego rero ushobora gufunga abantu ngo hashije ubafunze iminwa ntushaka ko bavuga ntushaka kuvuga ko batavuga ibitagenda neza mu gihugu ntushaka abantu bazashaka uburyo nibyo bya bindi bavuga ngo umuhinzi yagira inama zo kuvuga ngo uyu munsi ngo ndagenda ngiye mu murima ndebe nshyiremo za kadahumeka ngire inyoni nazo zigiye iyindi migambi ntabwo Imana yaduhaye ubwenge n'ubushishozi bw'ubusa ntabwo bishoboka umwana w'umuntu Imana yamuhaye ikintu cyitwa ubwenge buri wese aba afite ubwenge kandi ubwo bwenge akavuga ati ndabukoresha niba mbona ko nshonje ntabwo nzicara ngo ibiryo bizansanga honde oya ayo maboko Imana yampaye ubwo bwenge ngomba gutekereza nti ndagenda wenda mfate isuka ngende njye guhinga hanyuma ninahinga ibyo nzahinga bizavamo umusaruro uzava muzantunga n'abana banjye deka wenda mbe mu guhinga igihe kuko imyaka ishobora gufata amezi atatu muri icyo gihe niki nakora kugira ngo
mbone icyatunga abana banjye. Nshobora no kugenda nkakora akubuyede cyangwa nkakora akamani pawa, nkagenda nkisuma, babyita ngo kwisuma harya, nkaba nafata imizigo ayo makarito wumva nkayaterura, ariko abana banjye nkabona barari. Kandi nateruye iyo mifuka, nateruye ayo makarito, nagiye no guhinga, ibintu byose nkakora icyatuma urugo rwanjye ruzamuka, abana banjye bakarya, cyangwa se naba ntafite nabo bana nkagira icyanteza imbere. Kandi uko nzatera imbere nuko n'igihugu kizatera imbere. Ntabwo nzatera imbere ku bwanjye, abanjye bankomokaho nzabafasha, ntabwo bazagira ikibazo kuko nabafashije, kuko nagize ubushobozi bwo gukora ibyo ngibyo. Abaturanyi banjye nzabaha amaboko yanjye, ntabwo nzabona abaturanyi banjye bashonje. Ni nabyo navuze kera na kare, umuturanyi yabyaraga abana ukabona hari abantu babyaye indahekana ufite inka, warabakamiraga, uwo mubyeyi bakamukamira abana ntibarinde kugira ubwoba rwara bwaki, kandi dufite inka. Ibyo wari umuco nyarwanda. Ubwo bwubahane, ubwo bwumvikane bwarangaga, cyangwa se izo ndangagaciro zarangaga Abanyarwanda, zakomezaga gutuma bashyira hamwe, babumbatira hamwe, amaboko bayashyize hamwe. Ariko rero ikibi cyaje mu Banyarwanda cyatangiye kubumvisha ukuntu umwe afite agaciro kuruta undi, umwe ngo ashobora gukora ikintu kimwe n'undi ntagikore. Turagiye tubaye babi, abantu birirwa batuka abandi ku karubanda. Nabyo navuze ngo umwere uturutse bukuru. Niba azajya hagatukana, Kasuka azajya hatukane, sinzi Scovi ajya havuga, yigeze kuvuga uriya munyamakuru Beka avuga ngo nawe ngo yajya ngo aho mugenzi we yagiye ngo ahambye kamonyi, bivuga ngo kwica. Nabyo ni ibintu nabyo biri muri iyo sense. Nawe uyu mubyeyi nawe aramubwiye ngo nawe azarangira nabi. Kurangira nabi ni iki? Ni ukuvamo umwuka bagashaka uburyo bakurangiza. Ni muri iyo sense. Ariko rero mutekereze Banyarwanda, bano reka mvuge nka wa mubyo yavuze ati bana b'u Rwanda, Banyarwanda, bana b'u Rwanda, nyabutatu nyarwanda, mwikwibona mu ndererwamo zo kwirwa mugonganisha, mwumva abayobozi banyu bakuri, uwo ntuza aragiyeho kabarebe nawe akajyaho akavuga ibitavuge. Bose ni usanga ari niba ari igishene, niba ari amashami agenda aje ashamikiranye, uvuze atya undi akamutiza umurindi. Ese bizagera he? Njye nicyo ndi kwibaza, n'abandi bose bari kunyumva bari hasi, n'abandi bose badashobora kuba bavuga, bibaze muri bo, bizageraho u Rwanda ruzagera ubwo rubamo amacakubiri yo guhora dutukana? Nta, bizagera ubwo biba bibi. Uwisi bazagira ibibazo kuyobora abaturage birirwa bashyamye. Nigeze kuca ahantu hariya munsi y'intuza, munsi ya kure hariya uciye mu gashyinjiro, ntabwo ngo bakita mu gashyinjiro, hariya hari rusengero rw'Abahinde bahita ngukira, sibwo mpibagiwe. Hariya munsi yo mu gashyinjiro hari ahantu, munsi yaho hari ahantu abantu bahora banywa, basinze ku manywa y'ihantu, baba basinze ku nijoro, haba hari abasinzi. Noneho narahagaze, nakundaga kuhaca nkahagarara nkitegereza, nkavuga se aba Banyarwanda bameze gutya, birirwa basinze, rimwe bakozanyijemo barwanye, barimo baratukana, bafite mu kanwa kabo amagambo ari kuba, ukumva umuntu asohoye ikigambo abwira undi, ngaho mumbwira izo nzoga wenda yasinze, nibyo. Ariko nta witeguye kuvuga ngo uyu muntu bamuhane, bamubwire bati izi nzoga kunywa. Hari amasaha kera bavuga ngo hari amasaha yo kujya yo gufungura ububari. Kera ndi mutoya niko numvaga akabari kagahora gafunze, bakavuga amasaha y'akazi ntago ububari bufungurwa, amasaha y'akazi yarangira abantu bagafungura ubwo bubari, abajya kunywa bakanywa, ababifite uburenganzira bwo kunywa bakanywa, kandi bakanywa mwituze. Nushwanye n'undi, nibyo nahoze mvuga,
hakaba abantu biteguye kuba bamucubya kugira ngo atateze ibibazo kandi ejo bakazamwibutsa kubera ni inzoga inzoga ne rigukoramo harya rigukoramo mu bagabo sinzi ikintu babivuga ibyo bintu by'inzoga hanyuma rero uwo mucerere wagiye uturanga nakomeje kwizimba amagambo ngo mpe n'abandi ababasha kuvuga turagira ngo dutere intambwe nk'abanyarwanda duce uyu muco wo kujyaho tukajya ku karubanda tugatukana ariko muze kumbwira bantu wenda bagenze imihanda muba muri ibyo bihugu byo hanze byateye imbere niba n'abandi bajyaho abayobozi baho bakajya ku karubanda bagatukana bakareba umuntu batuvuze rumwe akamutuka nziko nta nkeka ko uburenganzira bw'ikiremwa muntu icyo kintu kidahari aramutse atutwe yagira gute yashinga urubanza akavuga ati njyewe ndibaza uyu nguyu yantutse byagenze gute hari igihe ashobora kwishingikiza nako kwitwaza uwo nguwo utukana icyari cyo akavuga ati njyewe reka njye ntukana ariko se abo bandi batukana abo bakasukubaka ntibagire icyo babivugaho uwa potre nanone ngarukeho amwe ava muri FDL n'akava muri P5 n'akava none se arya yahe amwe ava muri FDL n'akava muri P5 n'akava abajenosideri bose bohereza ni mama wa jenosideri diriya jambo urakora kugita ngo ni mama wabo ubwo ni mama wa jenosideri nyine niba yashaka uragira ngo abantu muri FDL batamwereza amafaranga batamukomeza so rero abamukomeza bo ntayababura bamukomeza ntiyababura nkuko hari n'undi tujya twandikana kuri WhatsApp muri Denmark yese nyandikira ahanga ariko mutaba ukamubaza akabazo kamatse nimbaza rwose ukigarasha yewe yuri ikigarasha ukaba udatukana iyo utukana ndakublacklisting ariko iyo udatukana ndakureka ukambwira ibyo wemera n'ibyo utekereza ukamuha opinion nanjye nkakubwira ibyo ntekereza kandi tukakomeza tukavugana yego noneho rero urumva yanyandikira ngo ngo areka abazwa amatsiko nshaka kubaza ni kambaze ngo kuki wangaye ingabire witware ngo umugongo uriya mugongo mama w'intwari umwangira iki cyangwa ukungo uriya mama ukunda igihugu ngo umwangira iki tuganira no kumusoza ndamubwira uriya mama ni umujenosideri afite ingengabitekerezo ya nyina Dusabe Tereza uriya mu mama asaba gusenya ubumwe bw'abanyarwanda rero nimba hari umuntu wumva yuko yakurasisha AK-47 ushatse gusenya ubumwe bw'abanyarwanda ushatse gusenya convention njye buriya na convention nakureka ukayisenya ariko wakindira mu bumwe bw'abanyarwanda ndamubwira ngo iyaba ari ryo ufatiye iyo myanzuro wakongera ukamufunga oye namubwiye niyo bari gufata iyo myanzuro ya mudamu njye namurasira muri Kigali ni rero kuko atari njye ufata iyo myanzuro tujye tuganira tuganire ariko niba umufata nk'umukunzi w'igihugu it's your choice it's your right usenya ubumwe bw'abanyarwanda hari ukumukoza amageragere byakamwe ukamujyana mu tuwo byakamwe ukamujyana iwawa byakamwe ukamujyana igitagata ariko mu gihe akomeje kwigira kabushungu kandi shimi imana yuko ntari bufata imyanzuro y'icyamukorerwa uretse ko ngiye no mubayifata najyanisha n'umurongo w'igihugu navuga nariko she deserved a bullet in the head ibyo bintu byo ushaka kugira ngo mama ntacyo nkwiguraho nimba ushobora kuzongera ukamvugisha uvugishe nimba uhagarika kumvugisha uko niko kuri arasenya ubumwe bw'abanyarwanda iby'ubuhutu n'ubukivi arabujyanira wari we mutumye wumva amagambo ya yuyu ngo ni apotre ingirwa apotre ibintu byo mu Rwanda byose ngo bisigaye byaranyobiye iyo uhagaze ku kintu cyitwa ngo ni babandi abashumba b'intama niko byitwa ugahera hejuru ugahera kuri Cardinal Kambanda ukagenda ukagera kwa Corinne ati masisi hari Rwanda ariko nge navukiye muri Kongo kandi yaravukiye aho ngaho avuga ariko akavuga ngo hari Rwanda ariko akahita Kongo at the same time akaba ara contradicting ibyo avuga ukagenda ukabugeze kuri
bari ya bose wa mujenerale wundi wari wagiye Burundi bakamwirukanayo ukagenda ukaza ukagera kuri abangaba giye navuga ngo mu Rwanda nta kintu kitwa ngo hari abashumba ba bintama nkuko byitwaga mu mbese kwa kundi twakoze twese dutinya Imana Imana hangaha iri hehe mwiza uyinshakira hangaha umuntu w'umu ngo na potre ni kitwa potre ariko akaba sinzi ko n'umuntu za abaraha mwese mu mwese mwemera Imana mumbwiraho umuntu ashobora kwifuriza undi ngo a bullet in the head komeza mwiza ahubwo se ntiyavuze ngo yagendera ku murongo w'igihugu ngo agakora ibyo ngibyo byo kuba yamurasa ku umuti bivuga ngo umurongo w'igihugu igihugu gifite umurongo kigenderaho uwo kidashaka gifite inzira kimucishamo niba iyo y'ubusamo ni nabyo yaranabivuze ati ntakomeza gutyo bizarangira nabi ni uwo murongo apotre avuga rero tugarutse inyuma ho gatoya uyu witwa ko reka tubivuge nk'uko sinzi uwari muhaye iryo iyo garade reka tuvuge ngo ashumbye ate ajya imbere akajya ku karubandaka akaba yavuga gure bivuga ngo nabo ashumbye bashobora kuba hari utakumva cyangwa se utabona ibyo nk'uko akora ayo mafuta akamubwira ati nyaboneka mushumba dore ibi biri kugenda nabi murakora gutya akaba nawe yamubwira ati umurongo w'igihugu uravuga gutya vuga uvuye aho ngaho nawe akaba yagira gute yabigenderamo kuko warabona ibitagenda neza akaba yabizira ni nabyo nkeka kwa magambo uyu mubyeyi agenda avuga nta bintu byo ajyaho ngo azanemo uburyo bwo kuzanamo sinzi ukuntu abivuze by'uko gutanya ubumwe bw'abanyarwanda no nawe nushaka ndamugushyiraho ndamufite hano rwose nushaka ndamushyira akantu gato rwose muri speech ejo ubundi ahangaha yavuze amagambo meza cyane urumva niba rero ada ari uwo nguwo avuga ati arashaka gusenya ubumwe bw'abanyarwanda undi aza akavuga ati twe turashaka kubaka igihugu twese nk'abari hamwe twese nk'abanyarwanda tuzamura igihugu cyacu tugihe umujyo kigira wo kugenderaho ibita neza bigi yende gutya gose tuzakora iki ngaho mpumbwire igihugu cyacu kifite abantu nk'aba ngaba abihaye Imana babaye aba niba ari inkoma amashyireka tuvuge gutyo uje akavuga ati ibi bintu reka ngo nta bantu bicwa n'inzara nta bantu basenyerwa amahoro arahari mu gihugu ugasanga abantu ibintu mbese babisize irange bibaye byiza kandi nyuma yabyo nigeze kubivugaho nyuma ikintu ngo ibishashagirano byose ntago ariko ari zahabu twebwe tukabona ibintu bisa neza nk'ibyo bya convention bavuga sinzi iyo stade amahoro nako ngo ntikitwa amahoro sinzi ngo iyo arena ni byiza pe birasa neza ariko nyuma yaho y'ibyo ngibyo hirya abanyarwanda babayeho bate ukubana babanye gute niba abantu babanye batukana bajya ku karubanda ibyo bashinga cyangwa ayo mazu bubaka adafitemo ubwubahane cyangwa se ryahumure ryatuze kwa kubana bafatanya amaboko bizaba hehe aho abantu nibazajya bareba uwanze undi akaba yamucisha mu ryoyi kera twajyaga tuvuga ngo no gucisha mu ryoyi umuntu akaburirwa irengero nabyo twagiye twumva ubudashakwa bakamucisha mu ryoyi ugize gutya ka ntabwo ngende kugeza ubu ntabwo ndabibonera bavuga ngo ni formire sindabibonera ishusho ry'abanyarwanda kwitwara gutya rero twese hamwe nk'abicaye hano twamagana icyo kintu uyu mubyeyi yaratutswe ku karubanda byaratangiye amambere abiswe isazi ngo bakubitwa isazi bayikubise kinubi ubwo ni uguhita ihwana abo bise amasazi sinzi abo bisiki abiswe ibigarasha
abiswe ibifobegane abiswe ubwo ngo tugore abiswe ibyo bitutsi bigenda biranga abantu n'abandi bayobozi bandi bagenda batukanuka bona ibintu biracecetse nta n'inkurikizi yabyo tugomba kubyamagana dushiza manga icyo nicyo navuga ndangirizaho kandi n'ababyeyi bagenzi banjye ndabasaba kuba bakwamagana ibintu nk'ibi ngibi bijyaho bikavugwa abantu bakabona ni ibintu bakabikerenza bakabona ni ibintu byoroheje aha ngaha bizatumba usanga abantu nibwo bazagenda barebana ayingwe kwerebana ayingwe ni ibiki naha bitangira niba kugaha bya Imana abantu baratangiye bakereka abandi ukuntu abatutsi ari babi bakereka abandi ukuntu ngo batutsi ngo inkotanyi zaje bakumvisha bakabiba urwango mu bantu abandi bakumva uwo mubyeyi wabo bakamushyigikira ibyo avuze bakabishyigikira abantu babibye abo ba Mugesera babibye inzangano ba Kantano bagiye ku maradiyo ese Kantano nk'uyu munyamakuru mwamwumvishe nk'uko nari nabivuze ukuntu arimo kubwira uyu nguyu yenyegeza Kantano nguwo n'abandi ba Kantano barahari mu gihugu nuko bimeze ayo makimbirane u Rwanda rwacu ntago dukeneye nk'uko Ruganda avuga ati twararushye tubona imfutu zisimbuka tubona abana b'abanyarwanda barapfuye turababura abacu turababura ntago dukeneye yuko habaho hirya y'ejo hatazaba ikindi kibi giturutse mu banyarwanda kubera abantu benyegeza izo nkwi bari kwenyegeza uwo muriro bagacana ahubwo bakongeramo n'izindi nkwi bakajya no mu gisaka bavuga guhwehura kugenda bagashaka inkwi bagatutira bakazana kugira ngo umuriro bakomeze bawenyegeze ukomeze ututumbe mu banyarwanda niba umuntu atukana ntihagire ikintu kivugwa uyu apotre rero nkatwe twese tumwamagane nabo bakristo ayobora sinzi niba afite itorero runaka sinzi ayobora ntumbaze nabo babwira ikimwaro cyo kugira umuyobozi nk'uwo cyangwa umushumba nk'ungu ndangije anga ningira ikindi narenzaho ndaza kusaba ijambo murakoze Imana ibampere umugisha urakoze cyane urakoze sister mwiza uvuza amagambo meza cyane kandi audience yari dukurikiye bose yabakoze ku mutima n'amagambo y'umubyeyi kandi uvugaga nanone ku mubyeyi mugenzi wawe kuri ibi byose nagira ngo aho mutanzaho kubagetse gutema none bayifunze itegeko rihari ryubahirizwe u Rwanda mu gihe ruzaba rutakiyobowe na His Excellence urubonye hari ikintu abantu bajya bishuka umuntu ni umuntu araza agahita ariko igihugu kigizwe n'imisozi n'ubutaka ntabwo gihita kizahoraho iteka u Rwanda rero ruzahoraho iteka ntabwo rero ntekereza ko abantu batagombye gutekereza ngo mbizige Perezida Kagame azaba adahari u Rwanda ruzapfa ntabwo u Rwanda ruzahoraho abayobozi ubwo bazazaho umuyobozi uzazaho nyuma ubona ari wowe mukuru azaba afite nyuma ya Perezida Kagame ikintu nifuza ikibazo nkunze kubona muri Afurika usanga umuyobozi yaje agasimbura undi ikintu cya mbere kimushishikaza ni ugukora agaseratiza ku buryo bya bindi bya wa wundi bitongera kuvugwa cyangwa bikavaho ugasanga arimo arata igihe aho gukomeza wa wundi yari ageze ugasanga arasubira inyuma njye nicyo nifuza ni uko tuzamo u Rwanda cyangwa ibihugu bikennye ni ukuvuga ko umuyobozi ugomba kuza nyuma ya Kagame agomba kuza n'umuyobozi ugomba gukomereza aho byari bigeze sibyo akaza ntatsigatsize ngo batazavuga ngo Kagame yoburwa ibyo byose mateka y'u Rwanda bizandika ko Kagame yoburwa u Rwanda kuko abishaka ntabwo yabikura ntabwo wabikura ahubwo icyo wakora ni ukuvuga ukavuga uti hari hagereye aha none ubwo hari hagereye aha rero ibi byari bigezweho tugomba kubisigasira ntibigire icyo biba ku iterambere ry'igihugu none tukavuga tuti ahubwo turakomeza twubakire ahandi dushaka ibindi birenzeho urabona stade amahoro barayisanze ntibatwe kubwa Habyarimana ntabwo bayisenye ahubwo icyo bakoze ni kuyagura iriya aeroporo ya Kanombe yubatswe kuri Repubulika ya mbere ntabwo Habyarimana yaje ngo ayisenye yongeyeho gatoya hanyuma FPR Perezida Kagame nawe yongeraho kandi rero kurumva abantu bagombye kugenda bahagura ku bikorwa bihari mukagenda mwongera niko dushobora gukora ibikorwa twakongera ibikorwa remezo mu gihugu cyacu aho kuzi ugutekereza uti reka mbanze nkuraho biriya hanyuma ngira gute aho uraza ukomeza wubakira ku bihari none ukarivuga uti ibitari ni nation demokarasi kidebeho kuvuga uti noneho hari ibitaragezwe kuko turuvuga tuti turacyafite ikibazo cyo kubaka igihugu kigenda ku mategeko kuvuga uti ngo mugomba gukora ku buryo noneho akarushonzanye
no kugira ngo twubake igihugu kigenda ku mategeko tegeko ribe umurinzi wari umunyarwanda wese kuko ageza duha amahoraranze ngomba gukora ku buryo ikibazo cy'impunzi cyananiranye kuva kuri Repubulika ya mbere ya kabiri ya gatatu kugeza uyu munsi cyananiranye ku gukemuka iki kibazo cy'impunzi ngomba gukora kuri impamvu z'umutima w'abanyarwanda bahunga biva abanyarwanda bari hanze bakaba mu buko bwa igihugu aho kubareba tabanze ibihugu ngomba gukora ku buryo tugendera ku mwana ya demokarasi kugira ngo abinkingi ya bya bikorwa byiza tumaze kugeraho gitare imbere mu gihugu cyacu ngomba kubariza uburenganzira bwa muntu kuri nyarwanda atikanga undi atikanga ko ashobora kwicwa atikanga ko ashobora iryo jambo rya Ingabire ndaryumvise pano barabaza ngo mbese ngo ngo Rwanda Kagame atagihari rwabo rumeze rute ariko banyarwanda giye hari ngenje ndibaze ese ibintu babivuga babishaka bashaka by'umuntu asubiza nayo icyo baba bashaka kugeraho muri make kuko na Kagame ubwo yari bugiye ngo aramutse atarateguye uzamusimbura ntacyo yaba yarakoze bivuze ko nawe abizi ko atari we Kamara nubwo wenda inyota ye ituma yumva ko nta wundi muntu waza wenda umuntu utagira na konje ariko wambuga ni njya numva hari abanyamujyi bajya bavuga ngo abagome ntibagira konje ko ntabwo twari twabona wende yihaye mu myaka 30 ntigeze afata konji n'umunsi umwe wenda ngo agende agiye hariya ku ruhande bigaragare ko hari n'undi muntu rega ni umuntu utwara imodoka kandi imodoka ishobora gukora akisidiki cy'abantu yari amakamyo agira tandiboyi ugasanga tandiboyi yigiyemo imodoka hari yuri akamubwira ati gendamo gahoro gahoro nanjye mbe nduhuka ariko uyu nguyu ntaruhuka yaba wenda atanaruhukaga wenda anakura ni byiza tukajya tuvuga tuti komereza aho ngaho tuzajya tugufata mu mugongo ngo ugerageze kubera ko ibintu ukora ni ibintu by'ibitangaza nta muntu n'umwe wabishobora ariko nibiyo ari ibintu natwe twese twakora ntabwo ari igitangaza Ingabire ati uyu Repubulika ya mbere hari icyo yakoze Repubulika ya kabiri nayo ije hari ibyo yakoze yewe na Kagame ugenda zigizage nayo hari ibyo amaze gukora ntabwo wavuga ngo ijana ku ijana nta kintu yakoze hari ibyo yakoze wenda nubwo atari ibikenewe cyane ariko byibuze ntabwo intambwe yagiye atera zasubiraga inyuma wenda zagiye zigizaga ariko zigenda zikomeza imbere hari umutwe w'iwacu kera bigeze kubaza ku bwa Habyarimana baramubaza bati ubona gute iyi Repubulika ubu ngubu yahangara ubwira ati jyewe Repubulika mbona ya kabiri kuko niko yitwaga Habyarimana ati burya Repubulika ya mbere umwami yabayeho turarya na Repubulika ya mbere ije turarya ni ya kabiri yaraje turarya ni ya gatatu niza nayo tuzarya bivuze ko u Rwanda ruzahoraho u Rwanda ni isi ni butaka u Rwanda ni abana tuzabyara ni twebwe ariko tudahoraho iteka ryose ariko tuzahorana n'abana bazadukomokaho nkuko natwe dufite abandi bantu badukomotseho ntabwo kereka ariko wenda rwa rukagame njya mvuga rwo ntabwo ruzongera kubaho we na mu Rwanda rwe bisajyana ibyo nta nubwo ari igitangaza n'icyo kibazo babajije ntabwo bibeshye ariko ikintu gikwiriye ni iki duhora tuvuga ari byo nkunda gusubira mu magambo ya Diane yavuze neza ati imitima y'abanyarwanda ikwiye kubakwa imitima y'abanyarwanda ikwiye gusanwa kubera ko twahuye ibintu byinshi cyane twahuye n'intambara byinshi cyane twahuye n'intambara ikomeye cyane yitwa amacakubiri ibaze nk'uyu nguyu yaraza ati jyewe Imana yarantumye ndi intumwa subura intumwa y'Imana uri intumwa ya Lusiferi ntumwe ivuga yuko yakwica umuntu Yesu arakubwira ati umuntu nagukubita urushyi mu musaya umwe uzahindukiza undi noneho uri uraza uvuga ngo jyewe nakubita uriya muntu umutwe wica ubumwe bw'abanyarwanda wese ibintu birimo nibwo bumwe uriya mwana w'interahamwe bari abantu b'interahamwe bari aba bayifudereri nibwo bumwe urimo bubaka uri muri noneho niba ari ubumwe rero uvuga ko ubwo bumwe batakoraho uri muri yunga nande hagati aho ngaho ni kuko ni ukuvuga ngo abo wita abanzi kuko ntabwo umuntu yiyunga n'inshuti inshuti ze mwakwiyunga ibiki uyunga nabo bita abanzi niba bahari bafata babwira uti mwa bantu umwe ntazagira umuntu ukina mu bumwe bw'abanyarwanda uriya mwana niba uwo Ingabire mushinje ubutera hamwe mushinze ubu FDLR n'umuhabanze ari muhereho mwiyunge nibwo muzamufite ubumwe bw'abanyarwanda mugende mushake iyo FDL rimuvuga mureke kuvuga ko muzayifumbiza
Kongo namwe mutaritse abana banyu mujya gufumbiza yo kuko kereka niba abagwaye mwajyanye mu bahamba ubwo ntibazahafumbira ariko bazahagwa ari n'amaraso z'Amerika nayo ntago muzayayo ubwo nibwo ubumwe n'ukubana ubumwe n'ugukundana ubumwe n'ugushyira hamwe ubumwe n'ugusiga iby'inyuma mukareba iby'imbere igihe cyose mucyubakiye ku nzika mucyubakiye ku by'inyuma nta bumwe mufite gombara gukiniramo ubwo bumwe se bw'amagambo nibwo dukeneye Yesu ati banyu bahisha kanwa kabo ariko imitima yabo ikamba kure kuko kunyubaha banyu baha ni itegeko bategekwa n'abantu abantu ubumwe bwabo nubwo ku munwa ariko kubwubahiriza ni itegeko rigendera muri Kagame uko yavuze niba yatutsingabire nawe ukajya kumutuka ubwo se nibwo bumwe muragera ikirenge mu cya mpanga ya Yesu mico myiza ngo nk'iya Yesu iriya niyo mico myiza mushima iratuganisha he ariko ubu ngubu koko ibintu byabaye ntago bihagije ubu abantu uratukana aba cyakoze wenda byibuze nibe na Ingabire we ndabona abavoka b'amahanga bahagurutse bakajya kugira icyo bavuga kuko wenda byibuze yakwiye kubaho na niyo action kwerekana yuko iki kintu gikwiye kwamaganwa ariko se niba turi muri politike Kagame numva byinshi bavuga ko ngo afite politike nziza politike niba ari ubudasa niba ari ubudasaza urumva niba butanasaza nabwo urumva ko still nabwo burakazi icyo ari byose nzi ko wenda aribwo buruko bamuvuga nkavuga ngo n'ubuhatari ubwo niko wenda babo bashaka kubivuga ubwo buhatari bwe kuki buhagarika umutima n'ubwaki ubwo nakwita ubwakenyege budahagaze budafite aho bushingiye bugahagarika umutima ubwo buhagaze neza ubwo budasa butaba handi bumeze nka bwa bundi kera bavuga ko atari ubwiza ahubwo ngo busana bike ubwo busana bike bwe buhagarikwa n'ubwa Ingabire udafite ahashingiye wa mugani wawo ariko barusha kuvuga neza Ingabire aravuga wa wundi witwa mendu bumwe baraje baramubwira bati muri amugore ubigenga bitekerezo koko we zirangenga bitekerezo ze aho ravuga avuga kubera iki batamufunga ha bintu umwe arababwira ati rero baya muri bago muzi kwitegereza hari abantu muri iki gihugu bavuga ariko baza amategeko bavuga bakurikiza amategeko bayakikira neza nta gushobora kubona ikosa ariko ugasanga umuntu wigegera ngo na potere ngo ejo bundi yari yabuze ngo n'amafaranga yo kwishyura inzobamo barimo bayamukura umuntu wigegera udafite naho kuba ariko niwe ujya hariya agaharaza ati njyewe buriya ahubwo ndi nkaho ndi muri umuntu wa Kagame ahubwo buriya njyewe Kagame yaba yankundiraga nkagira ubushobozi ngo murashire kari agaterahamwe ariko inzara we ariko iyi nzara imeze nk'iyo mu bwonko wa mugani wa Kagame kuko ari uvuga yuko uyu muntu yashonje akiri umwana inzara ngo igende ikigisha mu bwonko iyi ni inzara yo mu bwonko ejo bundi ajya hariya ati genda hanura ati genda sinzi niba mwarabibonye mwebwe ariko genda naramubonye witwa Mutabazi ko namubonye uvuga utwo tuntu mwebwe mwazanye ahangaha ngo jyewe ngo namurasa mbona ni wa wundi wari wikoreye amabuye ari ku mazi asuma avuga ati genda hanuye ndahanuye bamporiki ntazafungwa baba ubwo rero bari bazi ko ari umuntu uzi kwamamaza Kagame se ngundi bigirwa usibye kumara umwanya abantu bajya kwamamaza Kagame ari yamamaza ko ari ukugira ngo akore icyo bita sho banze bafotore bashyira amahanga yuko hari ibintu byabaye ubundi nta mahanga hari Kagame yakwirirwa ajya kwibonekeza hariya ngo arajya kwiyamamaza imbere y'abaturage y'abanyarwanda abantu bamunukira abantu bafobagana na ubwe naho agenda yishima mu mutwe avuga ati izi mbuga z'ibifobagane Ruganzu ugomba kuba ubibeshyo ntihagara abantu bamwe ndimo ndavuga ko nawe yicuza nagenda yishima mu mutwe ko kubona afite ikintu apfana nabo yaba yaragize amahirwe akabona aho ahagura ubundi bwoko akigira kibera iyo ngiyo ariko si ubundi wa mugana ubundi abana nabo kuri bariya Apotre Mutabazi wavugaga uriya wavuze amanjwe na wa wundi wahanuraga we yitwa ni Claude ntago ari ba ntaragara n'abanyenda bose ariko ntagara umuntu umwe ese mbona bisa ubundi nsi hari igifobagane kidasa n'ikindi muranyihanganira nanjye n'umusaza ahubwo naho miseke mba ndanaribye ubundi koko Kagame ubundi cyo mukundira yibera mu ndege
Iyo cyo mukundi yibera bunege nafande kuguruka kiruka guruka iyo ngiye bare ukuntu abafobagana avuga atabangaho ati abandi baravumwe bantu bagiye hari na waragenda kajya wenda burangira baragenda kareba abana be n'umugore bakicara akavuga ati birya bifobagana genda abitegeka nibigorye ibintu ngiye mvuga kubyica bigakoma amashiriti urakaraba koko nawe kajyara ati bimeze nk'ibitagira mu mugongo ntibigira nk'urutirigongo n'ibintu biri aho ngaho isinzi ukuntu yagiraga n'amaboko hari ameze nk'uguruta amaba nk'ikintu kiguruka ati ntibigira indangagaciro kuko abanyarwanda hari ubu koko hari igihe njya ndeba hari igihe njyewe njya nikora nkavuga ariko si ibintu mvuga ndahari cyangwa si mpari kuko ndavuga sinumva ukuntu ibintu numva ibintu ndeba bibaho ariko kukira ariko twagize ibyago kera abanyarwanda barambiye mbere aya mahanga yose yitoroye u Rwanda yarazi ko abanyarwanda aribo bantu ba mbere n'uberega hari abantu kubera ko bataramenya ibyacu batarumva n'ururimi n'ibituvuga bakizi ko turi abahatari ariko abantu uzi ko njye reka mbabwire abantu ntibatumenye sinzi ko tuzabona aho dukwirwa ko bazatwahukamo baduhondagure n'inkoni kubera ibintu dukora ibintu tuvuga ibintu tugenderamo umuntu wenyine turi bari kuzi impumyi kuba ziri inyuma y'indi impumyi zikurikiye zivuze induru zivuga ziti tugiye mu ijuru zitazi yuko imbere hari icyobo cyacukuwe hatazagira n'imwe isigaraho yeza ati igiti cyose kimenyekanishwa n'imbuto zacyo nta giti kiri cyera imbuto nziza nta kandi nta cyiza cyera imbuto mbi buriye koko kandi izo dusarura niho izo turya rega imbuto ziri kuri Kagame nizo musaruro abanyarwanda mujye mu mwitegereza wenda mbona bamwe ngo muvuga ko mumushima ariko mumushima mureba hirya mumushima mufite isoni hari naho mugera mugaceceka nabonye cyakoze muvugisha ukuri bibashitse hari igihe mugira gutya ukumva ukuntu umuntu wenda ubabwira ibintu byanyu ukuntu ari bibi kugira ngo mumusebye muvuge ko ari mubi mukavuga ngo uri akorera u Rwanda hari amamugaragaje abo muri bogoko bamuvuga buti mubureke uwo nguwo mwimukurikire kuko akorera cyakiri ubu bamwe babaje ahangaha kumviriza bacecetse bucece bavuga batereka ariko uzi ko hari umuhanuzi nimwe wigeze guhanurira abantu ababwira ati mu ugende urira ibyo kurya byawe imbere yabo uhinda umushyitsi kandi umwe n'amazi udagadwa abanyarwanda barya ibyo kurya byabo bahinda umushyitsi bakanywa amazi yabo badagadwa kuko bavuga bati uyu mutindi azatumara uyu mutindi azatwica Kagame ndakubwiza ukuri inyamaswa ije ikamusanga handi muri stade abanyarwanda bamureba bakagira imana bakabonera mufashe bajya bavuga ngo hoshoshi ariko bavuga bati yawe yari mwishe twabatumukize kubera iki kubera ko bazi yuko batavuze hoshoshi akazavamo yaza kamumaraho ibyo byose ntago Kagame abanyarwanda ntibamukunda nawe arabizi ntabakunda iyo abacyurira arababwira ati mumbeshye ko muntora nanjye nkababeshye ko muntora ariko nzabavunira umuheto nzareka nze mbajyane muri Congo reka nze mbajyane mu ntambara reka nze mbajyane aho abavandimwe banyu bose nzajya ninde muntu udafite ikintu na kimwe areka Kagame ko azamara abantu njye ntacyo azantwara kandi nazagira n'icyo ntwara njyewe icyo nzi ariko kugira ngo mpe mfobagana intumbi yanjye ijye hari ikorwe n'isoni kwifobagana rwose nabibwira iki n'ubu aka kanya muri iri joro nashaka azanye iki ariko ntabwo abanyarwanda dukwiye kujya inyuma y'iki kintu niba FPR yaraje ikaza mu Rwanda irega Habyarimana guhonyora uburenganzira bw'ikiremwamuntu niba yaramuregaga yuko atahonyoraga nk'uko bikwiriye noneho ikaba yaraje igahonyanga ubwo izabitubwire niba FPR yaraje ivuga ko Habyarimana yanze gusangira n'abatutsi ubutegetsi ubu ngubu ikaba yaraje kugira ngo abantu basangire ubutegetsi niki gituma Ingabire ikirego aregwa ari ubuhutukazi rega ngenzanya mvuga ibintu uko biri kuko iyo bavuga ngo uri hano umwana w'interahamwe yes niba ko iwabo barakoze ubwo guterahamwe ntabwo ngiye mfite amategeko nzi nagenda nk'abashinja nta n'icyo mbashinja ariko noneho niba bavuga yuko umwana azazira ibyaha byase batwereke ikintu kigaragara gifatika Ingabire uwe ku giti cye nk'umuntu yakoze kubera ko aza akababwiza ukuri akababwira ati banyarwanda kugira ngo tugire amahoro banyarwanda kugira ngo dukore ibingibi tugire aho tugana nk'uko ibi bintu tugomba kubyubahiriza
ese iyo babona abantu benshi bajya kuri ingabire kwa haca muri Kigali abantu bose bamwitegereza bamwe bamufite impuwe abandi bibigoryi baraho ngaho bafobagana aho bumva yana fa mugani wabo nkuko ubugoryi bwabo bayobora ariko aho bayobora ndiho he aho bayobora nukubana bazavuge bati hano ingabire turamugaya kuko yavuze ko abanyarwanda badakwiye kubana ariko uyu nguyu nyakutumara uvuga yuko azagenda akabatsinda iyo bari ni uvuga ibintu bizima ariko je nayo berurimi rw'abanyarwanda wa mugani wabingira ati abanyarwanda amashyi yanyuge ntimukayakome ntimukayankombe ntayo ushaka mujye wumva ibyo mvuga amashyi yanyu barabwira ngo mujye kwica umuntu mugakoma amashyi bababwira ngo mujye gukiza umuntu mugakoma amashyi ubu murakomera urupfu amashyi koko mwumva mufite amahoro mwumva mufite iyo mugane mwumva mufite ayo ho muganishi igihugu ni cyacu twese banyarwanda igihugu ni cyacu twese abanyabwenge nibigoryi ni igihugu cy'abanini n'abato ni igihugu cy'abarebare n'abagufi ni igihugu cy'inzobe n'ibikara wa mugani bavuga ngo tuvuye mu mwe ntitwarye igihugu cyacu cyubatse nk'amashyiga turamoko atatu y'abanyarwanda yose akwiye kungana yose akwiye gushyira hamwe yose akwiye kubaka igihugu mu bushobozi bwayo tukarikuru rugomo urugomo n'ahantu ruzatujyana urizinzika n'ahantu ruzatujyana izinzigo n'ahantu kizatujyana uwumva arizo ashima n'izi saha nazi nagenda zishyira hara ku mugaragaro azitangire kuko hagati ahangaha abantu bafite inzika abantu bafite urugomo abantu bafite agasuzuguro ku bandi nibatangire bagakore none ahangaha bagifite umwanya kuko aka gasuzuguro uru rugomo ubwo bwicanyi arizo turufu zanyu aka kanya zigiye guhagarara niba mwumva muzikoresha reba nkaka ngaka ngo karamanura urutoki wora manura urutoki uburumva ibyo mvuga ari bibi usibye kuri igifobagane uri ikigoryi nta bwenge ugira mu mutwe wawe ngo uba manura urutoki urutoki se nirwo wagira ngo nirwo naje nkurikiye ahangaha cyangwa navuze ninza kuri space ukamanura urwo rutoki nzahita ngenda nki mvuge ngo sinzahagaruka ahubwo uzabugaragaje kuri ikigoryi nta bwenge ugira abantu baravuga amagambo mazima abantu baravuga kubaka igihugu wowe ukamanura intoki ugacurama urashaka gucurika igihugu kijyana muri 94 urashaka gucurika igihugu kijyana he iki gihugu ni cyacu ntabwo muzanesha ukuri bibiliya iravuga ngo ntacyo twakora ngo turwanye ukuri usibye kukurwanirira igihe cyose munyarwanda aho uri hose utarwanirira ukuri umenye ko ntacyo uri cyo umenye ko nta bunyarwanda bwawe umenye ko nta musaruro urwanda rugufiteho umenye ko nta nyungu nimwe wungura igihugu cyawe wanga kumenera amaraso igihugu imbwa ngo zikayanywera ubusa wumva aza akumva ko intego ye ari ukubaka igihugu Imana imuha umugisha arakarama ariko umuntu wumva ko ari inyuma y'impumyi ngo bagende bajugunye igihugu mu mwobo aho cyavuye ibi Kagame adukangisha ngo ararwanye ese ubwo warwanaga mu Mutara ukarwana muri Byumba ukarwana no mu Ruhengeri icyarimwe ibyo bintu wabibwira nde usibye wa mugani w'abafobagana bumva ko ari warwanye nta n'ahantu warwanye uza turashaka kaga ngenda kubajije ikintu kimwe kugira ibi bintu byo kwirata wagize ibyagerega turi inkota y'idendi inkotanye ntabwo ndi intera hamwe nta naho nkuriye ni intera hamwe bya bindi mudushinja twararwanye nakubwira urugamba narwanye ariko wowe ntiwavuga urugamba rwanye niba uzaguri ikigarasha giye number 1 narabikubwiye niba ushaka kumpa number 2 nawe twabipfa ndi number 1 abandi bazafata izindi number ndi number 1 epimatch arabizi epimatch ntubizi ko ari giye number 1 rero ndabizi nkubwira kagame twaguruye ndamusaba rero Kagame wawe ujye udutubwira ati genda Rwanda ndarwanye najya ku Rwanda nazatubwira ati umunsi umwe twari turi ahangaha aduya turuka hariya turarwana bigenda gutya ako kantu nakavuga sizagaruka kuri space nzaba nzi ko ngiye ibyo mvuga ari ibinyoma azatubwira ahantu yarwanye ariko aho yihisheho nanjye ndahazi yaherekana ataherekana usibye ko ari umucuruzi naho asigaye ahacuruza noneho hahindutse visit Rwanda
ibyo ni byose ndake indake niyo kwihisha hari indake yo kugwaniramo harimo niyo kwihishamo ya Kagame niyo kwihishamo nababwira nuko yubatse umuntu wese wumva abo bifaho bagani bazagenda kugira ngo bumve ko iri ahantu uzamukiye muri gate yo kumurinduka gimbere straight ni buryo bwawe ahantu habaga inzu ya kera y'umweru ni imbere y'inzu iyo nzu ni nawe yaratuyemo iyo ndake umuntu ayihagaramo ingana nk'icyumba kinini ntushobora gukora hejuru yabaga mu za triple X ikaba mu mashanyarazi Kagame yubagaga amazi ashyushye akabyara mu ntambara kereka niba urwo rugamba cyakoze ubi special nta yindi nkotanyi yarwaye nta yindi nkotanyi yabyaye mu ntambara nta yindi nkotanyi yuza amazi ashyushye nta yindi nkotanyi yari ifite imodoka ijya kuyihahira i Bugande akabaho kizungu akabaho n'ubuzima tarigeze abaho mbere ubwo mu rwana ngo niho yabayeho nabi cyane ngo birakomeye akakubwira ukuntu yakinaga n'abantu ngo bagiye kurasa Habyarimana ngo warimo gukina n'abana be vusi yari mu ruhe rugamba uwo mwana se wari ufite imyaka 2-3 nawe yararwanaga ubikoze isoni kubera iki kubera ko ntugira amakugira inama ngo bakubwire bati bavuga ibi ngibi bintu mu kinyarwanda buriya habaho ijambo rivuga ngo ntibavuga bavuga ariko kubera ko uri bafande guhubuka urahubukira ibintu byose ukavuga ukagira ngo ugiye kuvuga ibintu bikaze abantu ngo bari bugushime ahubwo abantu bakavuga bati reba koko ntacyagiye wajya wavugaga gusahonda ngo uzitisha inyundo isazi ubundi ngo abantu ngo bamwe ngo bameze ngo nk'ibintu ngo umuntu arya ngo bikava ngo mu mubi koko kandi ngo uvuga ngo uri umunyacyubahiro wose ibintu wavuga ni ibintu byubashye nta wuriwe nta cyuri cyo wagu na umuntu ugukomera amashyi nawe sinzi ko namubwira ndumva ibyo ari byose wenda ntabwo nakwiharira ijambo reka ndekera aho ngaho ibyo utukangisha byose nta biriho nawe ubwawe nta umuntu kurimo ibyo ari byose nakunda kubwiye ngo egura haguruka uganire n'abanyarwanda abanyarwanda imbara amaboko bafite hanze baze bayubakisha igihugu nibwo igihugu kizaba cyubatswe naho wowe wigira umufundi no kubafundi babandi bubaka amazu habaho umugozi bamwe bakajya umwe akajya mu iguni irimo undi akajya mu rindi guni undi akajyamo hagati bakubakana wose wubaka wumva wubaka wenyine ukareka wemere ko wubakana n'abandi banyarwanda bagenzi bawe wumva uri wubaka iki ko n'imashini itakubaka ityo Byogi rero reka ngushimire cyane wakoze naho wavuga iby'inzu ki ntabwo ubuki bwaribwa urakoze cyane abanyarwanda mwese mugira amahoro ndabaka ni ibintu bishingiye cyane kuri press statement ku itangazo rigenewe abanyamakuru ryakozwe ku itariki ya 25 z'uku kwezi rishyirwaho umukono n'abavoka batanu Ian Edwards ngira ngo abantu bamuzi nko mu myaka ya za 2010 igihe Ingabire yatangiraga kuburana niwe mwavoka waje kumuburanira w'umwongereza yari muri team yaburaniraga we na Gatera Gashabana baburaniraga Victoire Ingabire harimo nanone na Emily Osiemo bo muri Ian Edwards wo muri 1MCB Chambers London hari Emily Osiemo wa Rumumba and Ayeko Advocates wo muri Nairobi hari Elisha Ongoya and Wambora Advocates Nairobi hari Kate Gibson ngira ngo amuzi ni umuvoka wo mu Ngereza mu mwavoka kazi ariko anakora no muri ibyo bihugu ndi ndabisiko nanjye yigeze yize kuduhugura nkira mu avoka mu Rwanda arazwi no muri dosiye ya sesabagi nagira ngo abantu baramuzi n'umwongereza akazi hanyuma hakaba na Philippe La Rochelle wo muri La Rochelle avoka w'imoreyare abo ni abavoka banditse ibintu bikomeye cyane ko bagerageje gusubiramo ibintu Kagame yavuze kuri Ingabire Victoire ngira ngo abantu bakwiye kumva kandi bakabyumvira muri wa mugani nababwiraga ko muri sosiyete za kera ku mugani ushingiye kuri sosiyete za kera aho wumva ko perezida icyo avuze cyaba kibi cyaba cyiza bagomba kukinyira bunguri bakagiciraho umugani ku giti cyaguye mu Rwanda abantu bose bakacyota mu Rwanda abantu bose bacyota amashami ibintu nk'ibyo nari maze kuvuga nuko iyi sosiyete yo mu Rwanda izwi
ibi ari ibintu bivuzwe n'umuperezida uri mu gihugu demokratike. Ntabwo nk'ibi byose twakwirwa tubibona usibye gufata umuperezida bakamwimpicinga. Ariko i Rwanda mwabivugaga nyine abantu yabagize before bagane nta ushobora. Iyi press iri tangazo rigenewe abanyamakuru ryakozwe n'abo bavuka nari maze kubibabwira rikorwa bishingiwe ku magambo Perezida Paul Kagame w'u Rwanda yari yavuze kuri madamu yavugiye mu ruhame kuri madamu Ingabire Victoire. Ntabwo ndi buducemo ryose, ndagerageza kugenda gahoro, ariko batangira bavuga ngo uyu munsi kuwa 25 Nyakanga 2024 twebwe abavoka bahagarariye Ingabire Victoire twatangajwe n'amagambo Perezida Kagame yavugiye mu ruhame ku mukiriya wacu mu gihe cyo kwiyamamaza kwabanzirizaga amatora yabaye ku wa 15 za Nyakanga 2025. Bakavuga ati amagambo ya Perezida Kagame ni urukozasoni, ni rutwitsi kandi ni ishyano. Bakavuga ngo tariki ya 6 z'ukwezi kwa 7 2024 Perezida Kagame ari mu kwiyamamaza mu karere ka Bugesera yavuze ku iterambere ry'u Rwanda. Mu gihugu cy'iterambere ry'u Rwanda asesekamo ijambo rivuga ngo nta n'umwe uzaza ngo asenye ibi. Arongera aravuga ati hari bakeya muri twe bemeye gukoreshwa n'abo bantu, aravuga abatavuga rumwe n'ubutegetsi, bigaragaza nk'abantu badasanzwe. Aba bantu nta kintu bazageraho, bazapfa ntacyo bagezeho. Aba bavoka barongera baributsa ngo nanone ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 7 2024 Perezida Kagame yagize inama aho yabazwaga ibibazo akanasubiza, inama yagiranye na bana bo mu Rwanda bashinzwe gutukana kuri social media ibera ku Murindi, umudugudu witwa Murindi mu karere ka Gicumbi. Muri iyo nama Kagame yagaragaje Madame Ingabire nk'akagore gatoya gakomoka ku bajenosideri. Perezida Kagame yibasiye Ingabire avugwa ko ari umuntu wiyumva nk'umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bwe ushaka kuba Perezida w'u Rwanda. Barongera baravuga ngo ku itariki ya 13 nanone z'uku kwezi uyu mwaka Perezida Kagame yagiranye inama n'abanyamakuru cyangwa yagiranye ikiganiro n'abanyamakuru. Icyo kiganiro kijya gusoza yagaragaje ko Madame Ingabire yagaragaje ibikorwa ku Madame Ingabire ari mu bikorwa ko yishoye mu bikorwa birimo kuvuza induru, kurwana n'ikibi kimurimo imbere ndetse no gukorana n'inkozi z'ibibi ziri mu burasirazuba bwa Congo, bagamije cyangwa se bifuriza ikibi u Rwanda. Mbere ko Kagame avuga ibyo Kagame akongera akavuga ati mbere yo kuvuga ibyo
reka mbisome neza mumbabarire yavuze ko Kagame ko yavuze ko Madame Ingabire yishoye mu bikorwa byo kuvuza induru ibikorwa byo kurwana n'ikibi kimurimo imbere ye kimurimo imbere ndetse no gufatanya n'abantu bari mu burasirazuba bwa Congo mu ntambara bifuriza u Rwanda ikibi aranavuga ati azasoza nabi niko perezida yongeyeho Kagame aravuga ngo abantu nka Madame Ingabire Victoire na Charles Onana ntidushobora na rimwe kutuma ibikorwa byabo bigera ku rwego aho bidutera bitera igihugu ingaruka mbi cyangwa abanyarwanda iyo bigeze aho ngaho dutanga igisubizo gikwiriye iyo babeshye mujye mubabeshyuza ariko nibarenga umurongo ingaruka zabyo zirasobanutse bavuka bakavuga ngo izi mvugo za Perezida Kagame zavuzwe mu rwego aho mu mateka y'ubutegetsi bw'u Rwanda batigeze bemera atigeze abo ko abaopoza politiki babaho Human Rights Watch ivuga ko abaharanira uburenganzira bwa muntu abanyamakuru abatavuga rumwe n'ubutegetsi n'abandi bose bavuga bafite ibyo banenga politiki ya leta mu Rwanda bakomeje guhura n'akarengane k'indengakamere birimo kuburirwa irengero ndetse bamwe na bamwe bakicwa mu buryo budasobanutse bakavuga ko rero u Rwanda rwegerezaga amatora mu 2024 urubuga rwa politiki rwarakomeje kuba urubuga rugifunze aho imfungwa za politiki mu Rwanda zuzuye mu magereza barakomeza bakavuga ariko bagera kuri nomero ya chenda bavuga ko hari abantu ba madame abayoboke cyangwa se abakorana na Madame Ingabire Victoire mu ishyaka rye bibasiwe bakarenganywa bakagirirwa nabi mu buryo bunyuranyije n'amategeko bagafungwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko bagakorerwa icwarubozo bakaburirwa irengero abandi bakicwa mu myaka yose yatambutse bakavuga ko abo ngabo barimo Irimine Iragena wabuze mu kwezi kwa gatatu mwaka 2016 Jean Damascene Habarugira wabuze mu kwezi kwa gatanu mu 2017 Boniface Twagirimana mu kwezi kwa cumi 2018 Anselme Mutuyimana mu kwezi kwa gatatu 2019 Eugene Ndereyimana mu kwezi kwa karindwi 2019 Sidio Dusabumuremyi mu kwezi kwa cyenda 2019 Theophile Ntirutwa mu kwezi kwa gatanu 2020 ndetse na Vena Abayisenga wo mu kwezi kwa gatandatu 2020 abavoka bakavuga ngo aba bose tugaragaje ari abafunze ara ibi byose tumaze kuvuga bijyanye no gufunga no kwibasira abantu ifunga rinyuranyije n'amategeko ku iyicarubozo kuburirwa irengero ndetse no kwicwa nta na hamwe byigeze bikorwaho iperereza n'inzego z'ubuyobozi bw'u Rwanda bufite mu nshingano nta muntu n'umwe wigeze aryozwa ibi byaha by'ubugome byakozwe ibi bikorwa aba mu bikorwa leta y'u Rwanda yashyizeho yabiremyeho umuco wo kudahana
ibyerekeranye no kurenganya aba bantu leta y'u Rwanda yabikozeho umuco wo kudahana donc ikingira ikibaba ababikora ko nta numwe wari washyikirizwa izi nkiko inkiko izo arizo zose cyangwa abiryozwe mu buryo ubwo ari bwo bwose akavuga ati ni amakosa ndengakamere ubizi neza nka perezida wa repubulika ukavuga amagambo y'urukozasoni rutwitsi kuri madame Ingabire umwita akagore gakomoka ku bajenosideri kandi nta nubwo biri democratic kuba perezida ashaka kuzimya cyangwa kubuza Ingabire uburenganzira bwemererwa n'amategeko wo kugira icyo avuga cyangwa se icyo anenga akavuga ko basa n'abagana ku musozo bakavuga ati ibi bintu byose byo kutihanganira uwo ari we wese unenze ubutegetsi bw'u Rwanda ni bakavuga ko ari ishyano ishyano ku gihugu cy'u Rwanda kandi amagambo ya perezida nko kuvuga ngo tuzashaka igisubizo gikwiriye cyangwa se ingaruka zirasobanutse kuri uwo cyangwa se ngo uwo muntu ntazarangiza nabi ni ibikangisho cyangwa ni ibintu biteye ubwoba ku buzima no ku mutekano bya Ingabire bakavuga ati bene ayo magambo afite ingaruka zikomeye cyane kuri ku bantu bavuga rikijyana muri sosiyete nyarwanda aho biba bisa nk'aho ari ukubahamagarira ku guhungeta madame Ingabire Victoire bagatanga urugero bati urugero ni video yashyizwe kuri YouTube ku itariki 16 2024 aho yari imaze kurebwa n'abantu 34,000 yatanzwe n'umuntu ukoresha imbuga nkoranyambaga cyane uzwi ku izina rya Apotre Mutabazi yavuze ko Ingabire ari umunyamugisha kuba atari we ufata ibyemezo kugikwiye kuba cyamukorerwa ariko ko yaba ari ufata ibyo byemezo yarakwiye kuba yakubitwa isaso mu mutwe ibi rero ukurikije ibyagiye biba mbere biragaragara ko ubuzima bwa madame Ingabire Victoire bushobora kuba mu kaga kandi ubikoze ntabiryozwe turamenyesha Leta y'u Rwanda ko izaryozwa ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kuzaba ku buzima bwa madame Ingabire Victoire turahamagarira Perezida Kagame kwemerera madame Ingabire uburenganzira bwo gukomeza ibikorwa bya politiki turahamagarira Perezida Kagame nanone kwamagana ku mugaragaro ibyo bikangisho n'ibiterabwoba bishyirwa ku buzima bwa Ingabire Victoire kandi turamusaba ko arinda umutekano we ibyo nibyo byavuzwe n'aba bantu ndibwira ko bikoresha ikinyarwanda cyiza ariko abantu bashobora kureba iyo press statement ko yasohoye nabigerageza kugira mbisoma ariko mu magambo makeya nibyo ngibyo ibivugwamo rero ni ibihe hari n'amagambo Perezida Kagame yivugiye ndetse n'abandi bahereye ku magambo Perezida Kagame ubwe yavuze bakataka madamu Ingabire Victoire kugeza uyu munsi bakaba ntacyo barakorwaho ibi rero bikagaragaza nta shiti ko aba bibasira madamu Ingabire nta rwango rundi bafitiye madamu Ingabire Victoire
ahubwo ni bagatumwa. Ibi rero Leta y'u Rwanda ikaba igomba gusobanukirwa neza ko aba babikora bizwi neza ko bikorwa mu izina rya Leta y'u Rwanda atari mu izina ryabo ngabo babikora. Nagira ngo twibutse abadukurikiye aha ngaha, hari umunyamakuru witwa Jean Paul Nkundineza ufunze. Afunze gusa ko yabwiye Jore, Miss Jory, yagize ibyo amuvugaho ku rubanza rwa Prince Kid. Uyu munyamakuru ugiye afashwe na RIB arafungwa, nimusoma urubanza rwe neza muzasanga RIB yaranamufashe atarigeze na Jory ataratanga ikirego. Kugira ngo rero babishyire mu murongo mwiza bisobanuke, RIB igira impamvu zo gufunga uyu munyamakuru, yasabye Jory kugira ngo atange icyo kirego yagitanze nyuma bamufashe. Ni nk'ibi rero, kugeza uyu munsi ubu hari Apotre Mutabazi aho ashobora guhagarara akajya ku mbuga nkoranyambaga akavuga ko yarasa umuntu isasu mu mutwe. Leta rero y'u Rwanda ifite inshingano zo kurinda abaturage bose nta vangura iryo ari ryo ryose. Mu gihe rero hagaragaye inkoramahano ishobora kwigamba ku mugaragaro ikavuga ko yakubita isasu Ingabire mu mutwe, dubwo ni ukwica. Leta y'u Rwanda ishinzwe kurinda Ingabire, ni ibintu byumvikana ko uyu yagombye kuba yarafashwe na RIB kera, ndetse ubu ngubu yari kubagana mu nkiko. Ariko kuba bitarakozwe byumvikana ko biri muri wa murongo wo gukangurira abantu ziriya comments za Kagame, ko abantu bagomba kumva ko yabakanguriraga kugira ngo bakore nk'ibi ngibi Mutabazi yanakoraga, kandi nta nubwo ari pari hazari ko Mutabazi yabivuze nyuma y'uko Kagame amaze gukora ziriya comments zose. Ni Kagame baba bashyira mu bikorwa ibyo Perezida Kagame yavuze. Nta n'igitangaza rero cyaba kirimo ko usibye n'iryo sasu anahuye na Ingabire yafata n'ibuye akarimukubita mu mutwe, koko mu rwego rwo gushyira mu bikorwa ibyavuzwe na Perezida Kagame. Sinaho gusa rero, n'uwitwa Kasuku yaratukanye atuka Ingabire nk'uko asanzwe atuka n'abandi baribo bose. Ariko icyo nyine ngarukaho cyane hano ni ibintu numva nshaka gusaba Jeannette Kagame nkanabisaba na Ange. Ndabibasaba kubera ko ni abagore babiri bakomeye mu gihugu, twibwira ko bahagarariye abandi bagore, kuko Jeannette Kagame ni First Lady na Ange, niba ntibeshye mbivuze neza, nawe ni First Daughter. Kandi Ange afite n'abana b'abuzukuru babiri ba Kagame, nabo ubwo ni ba First buzukuru ba Kagame, nabo ni abakobwa. Ibintu Kasuku wabavuga nubwo abakorera ubutegetsi, ariko ikintu cyo kuvuga ku bagore biriya bavuga nta muntu utazi ibyo ari byo. Ariya mazina bavuga twese turayazi, ko turakuze twanaciye no mu mashuri, umuntu ashaka buri muntu uwo ari we wese azi umuntu. Ariko ni ibintu bibabaje, kuko mu muco nyarwanda umuntu uwo ari we wese umuco dutegeka kubaha biriya Kasuku avuga mu mazina, kandi twese turabizi nta n'impamvu yo kwirwa nabivuga. Nanone amategeko abuzanya ushobora gukora biriya. Maze rero Kasuku yavuga nka biriya turabyumva tukanabisobanukirwa, ariko biratubabaza iyo tubyumvise tukumva tukabona a First Lady Jeannette Kagame na waruko. Iyo Kasuku abivuga tureba ababyeyi bose ari bashiki bacu ari n'abatubyara n'abandi, ariko turebamo na ba badamu babiri bakomeye nababwiye, Nyiramongi n'umukobwa we Ange. Biriya bintu Kasuku avuga
niba binababereye niba binabashimishije mu kinyarwanda birubahwa se no mu kinyarwanda n'ahandi ku isi ahariho hose. Jeannette we yiyumva ate iyo yumva Kasuku arimo amwandagaza hariya, ari umugore w'igihugu, ari umugore wabyawe nyina, nibwira ko nawe akiriho nawe Kasuku wamuvuga gutyo abibona ati yavuga umukobwa we Ange, abibona ate iyo avuga abuzukuru be babiri Agwize ngira ngo n'undi niba ari anaya ntabwo byiba. Nibyo koko abantu bashobora gukina umuntu ubafasha kugira icyo akora kuri opposition, ariko biriya twe ni ibintu bidafite ikintu binadutwaye. Ariko Jeannette, ariko Ange bakabaye bumva neza uburemere bwa biriya bintu, ko Kasuku iyo yifashe ku gahanga akabambika ubusa kuri social media akabwira abantu bose hahandi abantu bumva bakabona Jeannette yambitswe ubusa bakabona Ange yambitswe ubusa, ni ibintu bakwiye ko badakwiye kubishyigikira, ko kiriya kibi bumva ko kiri ku bandi. Nibo mbere na mbere, nibo bagore bakuru, nibo bagore bafite icyubahiro, nibo bagore abagore bose bareberaho bagafataho n'urugero. Kubabona Gasuku abambika ubusa ku mugaragaro ni ibintu bibabaje kandi ni ibintu biteye isoni. Kuri Kagame we ntacyo nawe mubwiraho, kuko nuko ateye ni umunyamusozi, ni umushumba, nta n'icyo biriya biba bimubwiye. Kandi nimbabwira gutya ngira ngo mujye mubyumva, niba mushobora kubona Perezida Kagame nka chef d'etat mu Gifaransa niyo byumvikana neza kumva ko umuntu ari umushefu, ariko chef d'etat cyangwa head of state ni ukuri kw'Imana, ahagararanye na Munyakazi Sadat. Munyakazi Sadat muramuzi ukuntu atukana kuri social media, hano muzajye nimurebe Twitter, agatinyuka agahagarana nawe imbere y'abantu akanamuvuga no mu izina, biba bikojeje isoni cyane. Ushobora no kwibaza ngo uyu ni perezida bwoko ki? Ariko we nta n'ubwo umuntu yirwa mutahigi, ariko n'abantu bo muri FPR bose nabo batekereza Sadate ashobora kuba yarakoze byinshi. Yesu turabizi ko muri campaign niwe wari ushinzwe abacuruzi, yahamagaraga umucuruzi akambwira ati wowe uratangaya n'aya n'aya, ndetse nayo yasaguye yasigaranye yaje kuyatanga ngo atanze miliyoni ijana, ariko yasubizaga inkunga yari yarakusanyije mu bacuruzi itarakoreshejwe. Rero inkunga yatanga iyo ariyo yose, ishimwe bakumva bamugenera iryo ari ryo ryose, bagombaga kumureba mu ibanga, ntibamwicaranye na Perezida wa Repubulika ko Sadate ni urukoza soni. Ejo bundi numvise banambwira ko ngo Kagame yanahaye Kasuku inka na Apotre Mutabazi, amafoto barayanyoherereje nge nanze kuyasharinga, ariko ndayafite. Bari ikibuga avuga kwa Kagame Gasuku na Apotre Mutabazi ni urukoza soni kuba bari kumwe na Kagame abaha inka. Urebye nka Gasuku uriya we nta n'ubwo ashobora no kumenya ngo ni inka, guha umuntu inka ni iki, kuko ashobora no kuvuga ati iyanjye ni muyibagira ahangaha muyimpe ngende nikoreye inyama arizo njya kurya. N'igisobanuro cyo guhabwa inka ntacyumva, ariko ukabona Kagame ahagaze mu ifamu, n'ubwo ni ifamu nazo afite uko yazibonye, n'izo nka ni ukurangura, agaha Gasuku inka umuntu umwe bagahagarana. Ni ibintu biba bikojeje isoni, ni ibintu utashobora kuvuga kumva uburyo igihugu cyacu bakiminimije, aho perezida ashobora guhagararana n'abantu nk'abo ngabo atagombye kuba ahagararana nabo, kandi akahagararana nabo nk'umuntu ari muri karite za perezida ari zahagazemo, wenda agiye muri sauna bagahurirayo birumvikana, ariko guhagarara avuga ibintu
nk'umukuru w'igihugu akavuga Sadate agahagarara na Sadate akakira Kasuku nk'umukuru w'igihugu akamuha inka akakira Apotre Mutabazi ni ibintu bikojeje isoni. Ariko nsoza ntabwo ndi buvuge byinshi, nuko impamvu yabyo byose nuko bemera kugira nabi, bemera gukora ibibi abandi badashobora gukora, kandi aricyo arizo ndangagaciro ziranga Kagame. Igihugu cyacu cyabara kiminimije, ariko bakwiye gusubiza agatima impembero bagatekereza bakumva niba koko u Rwanda rukwiye kuba rwamera, basanga hari ukwibeshya kwabayemo koko narimo niko bimeze, bakareba ukuntu bagerageza gusubiza igihugu ku murongo. Ndagira ngo ushimire cyane rero GM na host kuri aka kanya mumpaye, reka nanjye nkomeze nkurikirana ikiganiro aho biba ngombwa ndaza kongera nkange inyunganizi. Urakoze cyane Maitre Ignace, tugushimire cyane, uvuze ubisobanuye neza cyane mu Kinyarwanda cyiza kandi mu buryo bwumvikana. Tugushimire uzigiye kugira ngo yisije tuyishimangire neza cyane, kubera ko ni ikibazo gikomeye cyane, ariko navuga ko byose ari ibintu biza bishyira hanze agatsiko cyane cyane na nyirubwite umaze kushyirwa ahagaragara, ahubwo wa murongo avugamo abwira bariya bandi ubu niwe yarawurenze, ariko amaze kujya ku murongo kandi arimo arawujyaho noneho neza mu bibiri imbere nako uredi yawugezeho, ariko arimo arajya aho akwiriye kuba. Reka twumve Epimaki. Urakoze George, bakoze bagenzi bacu baje kudusanga muri iki kiganiro kugira ngo tuganire nk'uko bisanzwe. Arakoze Rusagara kuba tuviriye imuzi n'umuzingo ibyo bavoka ba Ingabire, kandi nawe wari wabidusomeye uretse ko wari wasomye mu Cyongereza, kandi agize neza kubazanyeho n'ako kantu abantu bose batukana bagahabwa umugisha n'ibukuru ni ibintu bibi cyane. Ariko rero ntago ndi butinde, ndasa n'uwisubiramo ku byo twavuze igihe Kagame yabwiraga Ingabire amutuka. Mu Gifaransa niho bavuga ngo en quelque sorte le malheur est bon, donc hari igihe ibyago ushobora kugeramo biba intambwe yo kugira ngo ushobore kugera ahandi utari kwigeza. Ntago mvuga ko byari byiza ko Ingabire yabimeritaga, ariko kuba Kagame yaramwihaye akamuvuga inshuro ebyiri zikurikiranye ni uburyo bwo kumupromotinga. Hari ibyavuzwe bitari kuvugwa iyo Kagame ataza kuvuga ibyo ngibyo. Ni nk'iyo letre yabo bavuka, birumvikana ko yaje kubera ibyo byo yavuze. Mu bintu nize rero, nubwo sindi mutoya ariko nta nubwo nshaje cyane, ikintu naje kubona nuko burya amagambo ni nk'amafaranga, gukoresha menshi uko wishakiye ntabwo ari byo bigira akamaro, ahubwo gukoresha makeya aho bikwiye nibyo bizana umusaruro. Iryo banga Kagame ntabwo yarimenye rero. Ni umuntu ushobora gukubita amagambo uko aje mu mutwe, atekerereza ku rurimi agahita bikubita aho ngaho uko abishaka. Kubera akazi kafite imbaraga, afite imbunda, afite igihugu, afite amafaranga, buri gihe ni nka bya bindi avuga ati mugende mwice nzirengera nzaburana n'umurambo. Ariko ntago ababona ko buhoro buhoro burya niyo washyira igitonyanga kimwe gihanuka hejuru kikaza kikikubita ku rutare, hagashira imyaka ibiri, itatu, ine, itanu, icumi, urwo rutare ruragera rugasaduka kubera hagenda havunguka akantu gatoya, kandi ari ukubera agatonyanga. Niba Kagame yumvaga yari kuzamara imyaka 40 ku butegetsi, hari iyo myaka ayo magambo agenda azana yo gutuka Abanyarwanda, yo kwibasira umudamu nk'uyu nguyu, amagambo azagira icyamugabanyaho kandi biragaragara.
hari ibintu byinshi yakwirinda adakoze ibintu binibi cyangwa atavuze ibintu binibi byaragaragaye ku bwa Rusesa abagina none birimo kugaragara no ku Ngabire Ingabire ahangagiye kuhavamo nubwo abantu wenda bandi babikeka ukundi harimo harimo ababitekereza ukundi bitandukanye n'uko mbitekereza ni nayo demokarasi njye mbona ahubwo Kagame yaratweretse uburyo yamutinyaga kandi noneho bikaba bigiye kumukomeza kurushaho ni gute umuntu w'umugabo ufite igihugu ugitegetse imyaka 30 ingabo zose zimuramutswa amafaranga yose yaragize ibintu byose byarabaye ibyo kugeza ku bantu yibasira umugore kubera ko umugore yavuze ati njye nshobora gutegeka iki gihugu kandi nkadigitegeka neza kukurusha yumva rwose agomba kumuvuga inshuro ebyiri zikurikiranye akageza n'ahaza na menace kandi nta mpamvu yo kubikora atazarangiza nabi ubwo se yumva abantu babibona bate ibi byose rero nicyo cyatumye n'aba bavuka bandika ibi ngibi kandi bitakabaye ngombwa abo bavuka harimo abandi abandi bahamagaye bati nyabuna mwabibonye byari byose kubyandika hari bagenzi babo bagishije inama bagize gute kugira ngo bazabishyire hamwe babisore bimeze kuriya abanyamategeko ntago bakomera ko basohokamo ibintu by'amafuti abo bose ni abantu babaye sensibilize abantu bose babonye iyo menace byaba ku mateleviziyo byaba n'iki Ingabire asigaye avugana n'amateleviziyo mpuzamahanga ibyo byose arabishyiramo nawe akabivuga kandi ibi birarushaho kumutinyura amfete Ingabire agiye kuzamera nka ya nyama ishyushye cya gisambo kiti miremire muriro nshire ibiryoshye arareba kumugumana bya byose buri wese arabibona ko arimo kugenda n'abaturage bamwumva uretse inkozi z'ibibi nka bariya bashonje bitwa ba mutabazi uretse numvise barabahaye inka wenda ubwo bazanywa amati n'amaziri bazayarya kubera ko nta bupfura bafite na bukeya Ingabire uko agenda yiyegusprima niko abantu bagenda barushaho kumukunda niko abantu bagenda bamubonamo alternative ko yategeka neza kurusha Kagame ibyo rero Kagame ahubwo bizamucanga yoberwa niba amwohereza kujya kureba umuryango yarangiza akamuhezayo ibyo nabyo ntacyo azaba akoze ibyiza yamurekera uburenganzira akaba hashaka kandi n'urubuga rwa politiki akarufungura nayo majwi yenda bakuyamamazanya yashaka akayamwiba ariko amureke yiye gusprima ajya kuri Radio Rwanda ntagariya Kagame ntagariya Rutagambwa ntagariya nyina Steria yamusigiye kuki atareka n'abandi bavugiraho ko turi abanyarwanda epe make Radio Rwanda bayiguze mu mafaranga ya Trafiporo ntabwo wibuka ko ari business ya se bamwibye ariko ayo mafaranga ya Trafiporo yaje gatataza kuyafata I Kigali kandi ngira ngo barayamuhaye ibyo niwe ubivuga nawe nabyibuka gasore urankosoye yaje uramubeshye epimaki uramubeshye iwabo bari baburaye babona ingeragere ntabwo rero bifuje kurya ingeragere babonye ya Trafiporo yaje kuza mu Rwanda isi yarapfuye da ngo amapfa yarateye bakamira sonza yibuka ko mu Kinyaga afite kereka shoze ko musangira ngo urabyuka ibyo bintu batwigishaga yibutse ko se yagiraga Trafiporo mu Rwanda nya arararara nuko naho rero ibingibi ibi bintu biragaragara ko nkuko Rusagara yabivuze hari abantu babonye ihamure kurira Ingabire bakamutuka bakamusabye uko babishaka kubera ko perezida yatanze kudamvwa yashyizeho ibuye ry'ifatizo ati mukomeze umushinga ni muri urwo rwego arimo kugororera abo ngabo bari mu kwandagaza koko umuntu akajya kubitangazamakuru ati njyewe kanaka namurasa isasu nta cyaha yakoze
kubera gusa ngo ko perezida yagaragaje ubwoba mufitiye ni ikibazo giteye ubwoba uriya muhungu na kuriya musazi ngo ni mutabazi agira se wiyubaha kabarira utashobora kumuburira icyo yarya wena niya wena nayo makaravati ya yamwambika abishatse ariko kwirwa ajya gutayanjwa kuriya kugira ngo yigaragaze agire gute kandi arabeshya ubusa ntacyo bazamuhemba iyo myanya ashaka hashize igihe avuga ibintu byenda kumera nka kuriya atanga za kritike atukabashaka agira gute aziko hari icyo bazamugenera ngira ngo wenda ubu ategereje ko muri guverinoma nshyashya ngira ngo azasimbura Mujawamariya kubera ko aribo birukanye ariko ndamwizeza ko ntabyo azabona bazamubonamo imbwa igenda kuriya yo kumekera umuhisi n'umugenzi nk'uko bayisetinze ntabwo bazamubonamo umugabo n'inshuro n'imwe yandike pike mu mutwe nashaka genda harure ku mutima bishyireho ariko ntacyo bizamugezaho kandi niyo bamuwo mwanya ntacyo azawumarisha ntabwo icyubahiro yataye ugusebya ababyeyi be n'abamuzi ntabwo bizagaruka naho kuri kasuku n'abo ba Tom Ndahiro n'abandi bose Uganda Rusagara wabivuze neza ariko cyane cyane kuri kasuku ubwo bavuze umushinga afite wo kwambika ababyeyi bose b'igihugu busa ubujwi yabivuze abahereye kuri nyiramongi n'umukobwa we wabivuze neza cyane agakurikiza abari abadepite bose bumva ngo buzuye asambure bose ntibazajya bagenda hanze gasuku yatukanye biriya bazajya babona babunuje buri wese ababona rwose igihe cyose batamufashe ngo bamufunge ariya mabinga bayagabanye ajye iwawa cyangwa ajye kereke pari ye kubona aho yongera kumugira epi make ariko u Rwanda rwateje abagore imbere n'uwa promoting agasuku bamuha yahawe none uri muravuga ibyo kubera ko yirwa avuga ibyo bambariyeho avuga no koko iterambere no guteza umugore imbere kubera ko ni ibintu bitari byarabayeho bibayeho ubu ngubu ubwo ni iterambere ryaje nayo mpamvu promoter ahabwa inka cyose gasuka azajya avuga kuriya bari abagore bose bakomeye mu gihugu bazajya bumva bahagaze imbere y'abantu babareba bambaye ubusa uko bavutse koko bakemera bigakomeza kuriya bakavuga ngo u Rwanda ngo abagore bateye imbere bose buri wese agira nyina avukaho buri wese agira mushiki we yakwifuje kugirira icyubahiro ruya Rwanda koko rwarapfu ntago bitangaje kubona bafata abantu bakaniga kubona bafata abantu baka no ni ibintu biteye isoni rwose ibi ni ibintu u Rwanda ntago ari twebwe turuyoboye ariko hari ibintu bidakorwa ibyo bintu ntago na Kagame rwose ntago ari njye ukwiye kumugira inama ariko ibyo bintu nabihagarikiye kubera ko yarabyawe afite umugore n'abana afite umugore n'umukobwa n'abuzukuru bose ni igitsina gore ye gukomeza kwangiza ubupfura bw'abantu bagira iriya ngurube y'intuza mbi no biteye isoni n'ibindi abantu bakwiye guhagurukira sino akanakaga ni ikigaragaza ko nga gahugu gacitse umuco kaba karangiye ni ikigaragara ko u Rwanda ruri mu majye pe naho kuri Ingabire rero nagira ngo mukomeze ntacyo atakoze kandi nk'uko abivuga turamukurikira ibyo avuga turabyemera urugamba yararukoze kandi nkamushimira ikinyabupfura n'uburere yagaragaje imbere y'umuntu utararezwe cyangwa imbere y'umuntu wakuriye mu nzara wenda nabyo bikaba ari zo consequence ariko well done Ingabire wabigenje neza kandi uzakomeze witware gutyo ubutwari ntago ari ubwo tugusaba nta nubwo ari ubwo tugutoza umaje kubigaragaza imyaka yose wataye urugo rwawe
imyaka yose uzi ko umugabo arwaye, imyaka yose uzi ko ashobora no kugenda ntunamuherekeze, ariko witangiye abanyarwanda ukomereza aho ngaho ntihagira abagutera ubwoba. Icy'Imana yagenywe nicyo kizaba, kandi uko bizagenda kose warangize kwandikwa mu gitabo cy'intwari z'igihugu. Ndumva narekera aho ngaho, murakoze. One second, ntago ndenze isegonda. Numva kuvuga ngo wagira inama Kagame, nibuka ijambo biri ivuga ngo iseza ngo umupfapfa afite ngo zamumarira iki? Ngo mbese zamugurira ubwenge kandi nta mutima agira? Nuriya rero kuvuga ngo umuntu ujya imbere y'abana yamaze, hari iwacu hari umwana twakuranye witwaga Ramazani, Ramazani twaranganaga, yakinnye nanjye ndakura ndamureka, asikira na murumuna wanjye, akina n'ukurikiraho, akina n'abana bane bankurikira bose baragwingiye, atazamuka ngo agumane natwe tungane. Nuriya rero urabona yazanye n'inkotanyi z'abasore zose zarakuze ziba abagabo bakuru, ariko dore aracyari kumwe n'urubyiruko nirwo baganira, nirwo agenda akicara akavugamo akumva abaye comfortable. Ntabwo rero wamurenganya, njye buri gihe mbavuga yuko ibyo akora niba bizi ni umusazi, kandi niba atanabizi nabwo ni umusazi. Nako kantu nashaka kongera ku byo wavuze. Urakoze cyane, ari wadusoreza space kandi ukomereze una closing. Urakoze cyane. Murakoze cyane, Comrade George. Wakoze cyane kuba wateguye mukanayobora kino kiganiro neza. Mwakoze kuba mwagize. Umbabarire, ntabwo ngewe nabimenye, ariko ntabwo nari nyifite ku yindi handset nasize mu modoka, ntabwo nyifite mu rugo, kandi ndi mu rugo. So igihe wasabaga ngo nyigusomere, ntabwo nari kubikunda cyane tuze anon, ariko ubwo nari misinze kubera nyine, kuko ntabwo n'amatelefoni karenga telefoni zingahe hari igihe zikubita hasi, so iyo ngiyo nayisize mu modoka. Anyway, ndizere ko ntawe ujya kumena imodoka kubera telefoni. Anyway, iki kintu bano bakoze abavoka, kandi umwe muri bo n'umuvoka uri international nyine, Keti ari international cyane, kuko we ajya anaburana no muri za ICC na hehe hose. Ibyo barimo gukora barabizi, ariko byose biraganisha kuri profiling ya kaga. Byose biriya biragendana na biriya bintu mubona by'ibinyamakuru, birashaka ngo bibereke igihe kaga agezemo. Kaga ubundi yakoraga ibintu bigatambuka, yagira icyo akoraho, yagira uwo yica, bigasa nkaho bakavuga gatoya, byarenze bigatambuka, kandi nabyo bikaguma roko ntibigere hanze. Ariko ubu ngubu biragenda bigera hanze, kugeza naho atakiva mu cyumba cya UN Security Council kubera amarorerwa arimo gukora muri Congo. Vuba aha rero azatangira kuba aba mu byumba by'amakoti, ubucamanza cyangwa ubucamanza, kandi muzi yuko ubundi bari barabimukingiye, biza no kuviramo yuko birukanye uriya de la Ponte, kuko yashakaga gukurikirana ibyo kaga yakoze mu gihe nyine yategekaga yuko barasa indege ya Habyarimana yaje kuza kuviraho, yaje kuba isoko y'amahano yagwiriye u Rwanda muri 2004. Ni ibihe rero birimo kugaragaza yuko nyine Comrade Ruganza bivuze neza, nonaha interjection ye ayivuze neza cyane, ira summing up uko ibintu bimeze. Iyo umuntu urimo gukura ubundi ugenda uba wise, uko umuntu akura ubundi wisdom ye igenda yiyongera. Yiyongera kubera iki? Umuntu yigira kuri experience, ariko n'abamuri iruhande bagenzi b'urungano rwe narwo ruba rugazaringa iyo experience, hanyuma bagashyira hamwe ubwenge mu biganiro baba baganira,
ari bajyana nabo yarangiza akavamo umuntu unyina umuntu uburi uri wita ngo the old wise man. Buri abanyarwanda barabahanga cyane gucuriya mugani w'abidihi cyari ikintu gikomeye cyane, ariko simpamye ko bari bazi yuko hazabaho ibyo bintu mu Rwanda kugeza aho Kagame abereyeho. Ni ibintu bikomeye cyane, Komandi Ruganza arabivuze, rekanye bibabwira uko babivuga mu Cyongereza. Mu Cyongereza baravuga ngo nyereka abugendana nabo nkubwire uwuri we. Ruganzu aravuze ati abo Kagame yagendanaga nabo urwakabaye urungano rwe aidha yararwishe, yararufunze, yararwirukanye, yararumenesheje, yaruhinduye ibigarasha, yaruhinduye ubusa. Ubu ngubu arimo kugendana na Bamporiki, arimo kugendana na Ivode, arimo kugendana na Sadati nyine, arimo kwifotoranya na Mwene Ngurube, arimo kwifotoranya na harya yindi kakanyoni gasubiramo ibyo ndi yavuze na wa wundi usubiramo ibyo Kagame yavuze ninde. Gasuku nuriya Mutabazi nyine niyo timu ye, niyo timu pike nabo ngabo n'abandi ubwumvuzeho bamwe, ariko harimo n'abandi mugenda mumenya. Muri abo bantu bose mumbwire yiba umubonye bwa mbere ukumva n'ibyo avuga ukabura n'ibyo akora. Umwe arimo kubwira ati amagambo navuze yose muyashyire muri pibere aranuka. Yiba usivuze ibintu binuka ubu ngubu, wowe ubwawe ubumeze ute ntibiba bigaragaza ikirimo uko bimeze. Ariko we akamwakira akifotozanya nawe agaseka akagira ibiki, akaba aribo bantu bamusaroundinga, akaba ari kwamera. Now so show me the people you go with, nkubwire uwuriwe. Question dufite ni imwe, bariya nibo bangiza Kagame cyangwa Kagame ni urimo kubangiza, cyangwa bariyangizanya bombi? Abumva ayo magambo muraza kubyitoranyiriza. Hari ikintu gikomeye cyane Victoire Ingabire yavuze Kagame amaze kuvuga ririya jambo. Nibyo bya bindi bavuga ngo a word to a wise is enough, ngo ijambo ku munyabwenge, ijambo rimwe rirahagije, ntabwo ugomba gusobanura byinshi. Yamweretse yuko ati njye ni mu rundi rwego, njye nararezwe, njye mfite uburere, ariko no muri politiki ndi macuwa. Ntabwo musubiramo kuko njyewe afite na roli yo kuba ari muri roli yo kuba ari umuperezida w'igihugu yonyine, iba ntanubashye na Kagame the person, reka nubahe iyo titire kuko wenda nanjye nshobora kuzayiba. Biriya n'ubuhanga buteye ubwoba, biriya nibyo bakubwira ngo never argue with a fool, otherwise abantu bashobora kutamenya difference. Ingabire yabaye yaramwitaje cyane, aramubwira ati wowe gumana na Gasuku, gumana na Mutabazi, gumana na Ivode, gumana na Bamporiki, gumana njyewe, reka njyewe no, njyewe abo njyana nabo ntago ari banda Gasuka, ntago ari bitsimbanye, ntago ari abantu batukana. They are clean, they are civil. Ibi byose ni ibintu birimo kugenda bibuildinga, birimo kuberekana, birimo kugenda bibaha profile ya Kagame uko yabaye. Ariko biraduha homework twe nk'abanyarwanda, patikura abanyarwanda babaye emancipated mentally, bafungutse mu mutwe, bari free. Ejo nababwiye freedom, reka gisubire mu freedom. Icyari icyo bivuze, freedom bivuze
kubwira umuntu wari we wese icyo ukubyumva nuko ubibona yaba ni kosa ukarimubwira utitaye uko ari bukwice cyangwa ari bukore cyangwa ari bukanga cyangwa ari bukore cyangwa ari burakara ari bugire ukayimubwira niyo freedom yo ngiyo as long as wimubwiye mu bwubahane ukayimubwira kuko ariko bimeze atari gusebanya atari iki kandi koko biri factual iyo freedom yo kubivuga niyo freedom iyo bavuga ngo freedom of the press for example freedom ya ibitangazamakuru bavuga ikwirwa tangazamakuru ribwandika ibintu ndidatinya ngo ndagira birangira ingaruka ndafungwa biragera bika bakandika ibintu bigize ntago bivuze ngo iryo tangazamakuru rirandika ririmo gusebanya nirisebanya uri arabirega muri koti ibyo bita lebo cyangwa kubekera umuntu cyangwa kugira ibiki bakajya bakamucamande bakabacamande yo kuba hari ibyo baharabitse umuntu cyangwa babeshye umuntu ariko yiba ukuri that's it cyane cyane ni mu public office that's it ukugira freedom rero yo kumva ugomba kubikora twebwe ndumva twebwe tuvugira kuri space ubwo iyo freedom turayifite iri part ya DNA yacu ni character yacu yo kuvuga ibintu nkuko bimeze kandi iyo mpamvu buri gihe mubona tuguma tugenda twiyongera dutera imbere mbibashimira cyane mwese mugira uruhare kuri space kwinenga ukabanza ukinenga ukemera ko n'abandi bakunenga ukagira nibyo nababwiye bituma uba a wise person ugenda wiga hano muri bino bihugu byateye imbere iyo hagize ikintu kiba bariga bakiga bati byagenze bite kuki byabaye bitya uyu munsi muri Amerika barimo kwiga niki cyatumye abantu bagerageza kwica Trump nubwo yafunze ariko inquiry irimo gumizamo ku nzego zarizo zose mbere na mbere kubari bashinzwe kumurinda muri CIA muri Secret Service na CIA abandi bakwiriye kugira ni parliament nawe nyukuri yarizaye inzu y'umunsi bapointinze umushya n'abandi rero bari bose barimo kugenda biga byagenze bite izo gaps zabayemo bazazigira ubirimo kagatiro uri muri Secret Service rero uko arimo kugenda akura arimo kwiga this is one other way yo kudakora emisapu cyangwa yo kudatuma ikintu kiba Kagame nta opportunity ashobora kugera iyo ngiyo kuko abakabaye bavuga bati cyagiye bino bintu byangiritse bityo kuko twagize dutya yarabishe yarabafunze yabagize ibiki ubungubu abayazanye ni cyangwa bamwegereye abakoze uruziga rwe nibande nibabandi baba bakora iki nibabandi baba nyine abwira ati moka bakamoka simbuka bagasimbuka tubabaze bati turasimbuka tujyaye mu muriro turasimbuka tujya hehe bya muri Kongo bakajyayo uwanze kujyayo bamufunge cyangwa bamwirukane bakazura ni abo ngabo nibo Kagame afite abo rero icyo aho batwara igihugu na nyiri n'uwisi igihugu ni mu rwabayanga ni mu kintuza akaba nshaka ngo mbashimire cyane kuko buri gihe muraza nimwumve ngo mucitse intege mugize ibiki muza muvuga bitarimo kugenda abumva bakwiriye kuba bumva nibatumva nta kibazo muza mwakoze akazi kanyu kuko bino byose turabikorera abanyarwanda na Kagame arimo ari umugabo akumva nabisubiyemo yakora nka byo twavuze bya Moyi akumvikana n'abantu ba opposition agatangira kubaha abantu abari bo bose kuko ntazi ejo uko bizamera Kagame uriya n'umuntu ufite umubiri kandi umubiri we kubwe ku giti cye nka Kagame azi uko umubiri w'umeze yakabaye yicisha bugufi rero akitonda ntashobore kwita
umuntu ngo nakangaka cyangwa ngo atege umuntu iminsi cyangwa avuge yuko nzamwe umurongo ntarengo zagira utya. Wese ibuvuze ngo umurongo ntarengo zagira utya we kurenze noneho kana uri umuntu waremwe n'Imana. Bari abasirikare bamurinze ko ashobora kuva mu mwaka muturitsa mu gihe abarimo gutaka umutwe urimo kumurya arimo kurira. Bari bamurinda hari icyo bamurindaho mu gihe umutwe w'umumereye nabo arimo kurira. Bari bamurinda hari icyo bamurindaho mu gihe barimo kuribwa arimo kuribwa ameze nabi cyane. Abamurinda hari icyo bamurindaho n'abangaba bagendana nabo ababidishye baba mutabazi bandi ntago babazi ibyo aribyo ariko we kubwe Kagame azi yuko ari umuntu. Ikibazo ni uko ari muri denayo agereje kwigaragaza nk'igihangange ariko azi yuko afite intege nke z'ubumuntu patikurare ku buzima bwe atarajya kumenya ubuzima bw'abandi batheritening abandi. N'umuntu nkanjye n'umuntu nkawe n'umuntu nk'undi wari we wese anything can happen. Mu gihe uzi yuko anything can happen ukwiriye gucisha bugufi ukwiriye kubaha abandi bantu because nta guzu uzagufasha. Uriya mukobwa Nyombayire umugenda iruhande umubona ati aratatse bigenze bitya arahungabanye abaye nabi aradandabiranye reka tumuhe umuti runaka bigire bitya. Uriya mukobwa nawe yibaza ubuzima bwa Kagame akabufatira atyo mu ntoki nkaho ari muganga we nkaho ari iki. Kagame agomba kumenya ati n'undi muntu wari we wese uriya mukobwa ashobora kuba ari yaravutse yarabyawe n'umumama wambyaye nawe umumama ameze nka Victoire Ingabire cyangwa se ashobora kuba umukobwa ari nka ameze nka barumuna cyangwa bakuru ba Victoire Ingabire. That kind of thing ibintu ni kure utengera kureba abantu ugatangira kubaha icyubahiro ukamenya uti in my hour of need uwo nakeneye n'uyu muri uwo muntu undi muntu wari wese ukamubona muri iyo shusho y'uwo muntu ugatangira kwicisha bugufi kubaha. Ariko Kagame umutima ntawe ufite. Civilité na humilité ni ikintu cy'imbaraga gikomeye cyane. Ni ikintu abantu benshi batandastandinga yuko kwicisha bugufi ni imbaraga ziguha icyubahiro kiri enduring. Ariko kwihindura karakavahe uhinduka ubusa gusuzugura abandi bantu kwita umuntu ngo ako ngako ntabwo bimundura ako ngako. No, iyo Victoire Ingabire kuba ari ako ngako ntabwo bari kuba bamusabaza interview, ntabwo bari kuba bajya kuri ESPN, ntabwo bari kuba BBC mugira hatok ntiyakabaye mugira iyo ari kuba ari ako ngako. So Kagame kumwita ako ngako ntibimundura ako ngako ahubwo bituma noneho aba n'igihangange cyane. Kumubwira ngo aramwica ubwo sifuje kumwica cyane yaranamufunze it didn't work ntabwo byakoze. Ariko nibanga yesi Kagame atifuzaga ngo bapfe yarakunze cyane bapfuye. Umuntu apfira igihe cye kandi ibi Imana yaranditse ngo Kagame ni uzica Victoire niko bizagenda. Ariko Imana yaranditse ngo Kagame nubwo yakora ate ntashobora kuzamwica ntabwo bizashoboka. Yagerageje jenerali Kagame inshuro zingahe? Inshuro zitari hasi yenye ariko yaramunaniwe. Ndashaka ngo mugende murebe amusore kuba ndimo gukora bino bintu, but this ibi ni ibintu bikwiriye gutuma abantu umuntu abivuga kugira ngo abantu bajye bashokinge mayindi yabo bayitere nk'uko muzi umutima uhagaze uko bawugenza bawukubita defibrillator igashoka umutima ugakanguka. Ibi rero nanjye ndimo kubivuga kugira ngo abantu babe shoke bakanguke batekereze rightly. Mugende murebe General Kayumba
igihagararo cye n'igihagararo cya Kagame mumbwire uwifuje ngo ndapfe watumye n'abantu ngo bamwice agashyiraho n'amafaranga menshi cyane ninde umeze nabi niwo wa mugani w'abanyarwanda gene abanyarwanda bari abanyabwenge cyane and I don't know why abanyarwanda b'iki gihe cya Kagame abenshi bihinduye ariko ninda nini wa mugani wa Evode uhiringa Imana ati bifu babishyize mu nda bifu babishyize mu nda abanyarwanda n'abahanga cyane nibo bavuze ngo wowe wifuriza umuntu intuza y'Imana irimo kumukora iki icyanzu irimo kumugira icyanzu wowe mwifuriza ngo ape Imana irimo kumukiza mu bindi ikindi ni bya bindi nuko mugani Kagame ageze kuwukoresha igihe abantu bavuga ngo yapfuye atowe byifuriza abandi wowe urimo kugira Kagame ububabare afite bw'umubiri ukomeze nuko mubona arimo guhangayika Kagame ntago ajya mu biriya mikino iza Paris za hehe ku bushake aragiyeho kubera ibibazo afite kugira ngo ajye gusaba amakoro amusabire imbabazi ntibamufatire ibyemezo muri UN amusabire imbabazi amuganirize Amerika agire ibiki nta kindi kimutwara nta nuko nguko kandi arwaye adakwiriye kuba yuri indege cyane cyane nka kuriya kuba akwiriye kuba zurira these are facts abari iruhande rwe barabizi ntabwo akwiriye kuba yarakoze ziriya kampeyini uko yazikoze yataba umukobwa we Angela wamufosinze kugira ngo bagaragaze ngo banyomoze twe ibyo tuvuga ariko ni against medical advice these are facts gusa niyo price yo kuhindura cyangwa ukagira uruhande rwawe abantu badashobora kubwira one niyo price yo kuba fake ugu muri fake kuko yiri umukuru uremera uti ndi umuntu ukitwara nk'umuntu ntibikuvana icyubahiro cyawe ahubwo bikongera icyubahiro urugero ni Victoire Ingabire ntabwo yihinduye igitangaza ntabwo yapfukamye ntabwo yagiye kugira ngo afobagane ntabwo yagiye kugira ngo ahemukaramuke yagumye ahagaze bwuma abanyamakuru nibo bamwishakira ibinyamakuru by'impuzamahanga nibyo bimwishakira na Kagame atanga amafaranga menshi cyane za miliyoni nyinshi cyane kugira ngo bigire Victoire we bijya kumushaka mu Rwanda kumukurikira this is it ntushobora kubuza ikintu umuntu yagize ni nk'uko Kagame yifuje ngo RNC yasenyuka ntushobora RNC ni idea ni igitekerezo gishingiye mu cyatewe cyangwa giterwa kikanamerera muri mind muri spirit muri mind ziri free zi free spirits nizo zigira icyo gitekerezo mind ziri open zitari covered zidafunze badafunze mutwe mind zumva zarigenze ziri independent ya freedom nimo kubabwira ariko abantu batari free bumva batinya ubwo barasaritswe n'ubwoba bumva bagomba kuvuga ibyo runaka ashaka kumva Kagame agomba kumva amatwi ye bumva bagomba kugira ibiki then abo ngabo ntago idea ya ntuze ya RNC bayigira they can't RNC ni idea y'urukundo ni idea ya openness ni idea yo kumvikana ni idea yo kumenya ngo the alternative views the alternative ways inzira ijya Roma ntabwo ari imwe niyo idea ya RNC ntabwo ari imwe inzira nyinshi that lead to Rome therefore niyo mpamvu twebwe mu gihe gitoya RNC tumaze kugira abayobozi barenga batatu bane ubuyobozi bukuru ariko Kagame kuva yajya yaba umucamani wa FPR muri 1998
mnongwena numu nani nubara chari chama na FPR ashobora guhinduka. So kuri we it is closed, that's it, it is sealed, it's sealing. Aba bantu rero ntukabateho umwanya, niyo mpamvu nshaka ngo nubwo twavuze kuri uyu Mutabazi cyangwa tukaguma tumuvuga, ntago tumuvuga kuko Mutabazi nta kibazo afitanye na Victoire Ingabire. I don't think so. Nta na gito yafite Mutabazi arimo gukina kadi ya Kagame, wenda nawe aratekereza yuko avuze cyane akagira ibiki bashobora kuzamugira nawe akaba member of parliament cyangwa akazabantuza nk'uko bamporiki yabibaye, nk'uko Gatabazi yabibaye. Mwibuka uyu muhungu Mutabazi yari yavuze yuko azastaninga kuba president, sinzi bo mubyibuka. So izo ambition ze arabona barazikinze nta chance afite, akumva ati uwanyura muri utu tugambo no kuvuga ibi ngibi byagira. Ariko arimo gukomitinga criminal offense, kuko no gutreteninga ubuzima bw'umuntu ukanigamba yuko wamunyuza mu isasu kandi tuzi yuko imbunda zuzuye hariya. Bari bakwiriye kumufata, nibyo FBI, nibyo ntuza nako security service yize kucyuriya mwana babonye afite imbunda ntibamufate. Uyu rero afite amagambo, ijambo riruta ijambo rimaze gusohoka riba rivuye muri mind, muri intent. Uri yakwiriye kuba yakoze an offense, yakwiriye kuba afatwa. Ariko kuko arimo kubikorera Kagame, ntago ashobora gufatwa. He can't. Therefore, abanyamakuru kwandika biriya rero, mbere na mbere bagomba kubyandika kugira ngo bishinganishe Victoire Ingabire. One, two, bagomba kubyandika kugira ngo ba profiling Kagame. Three, bagomba kwandika biriya bintu kugira ngo n'abandi bose babe warned ngo muwo murimo gukorana nawe, nibyo murimo gukorana nawe, namwe muri accomplice. Niko bino bintu bikora. Mwakoze cyane no kuba mwabizanye ngo tubiganireho no kuduha opportunity kugira ngo twongere kuri ibi ngibi. Mvuga nti ejo bundi mvuga ntago nigeze mvuga nti Mutabazi nta kibazo afitanye na ntuza Mutabazi no umuntu uraho ngaho gusa, nyine nk'uko mwabyumvise wabanje kuba aposto ibarungu yarafite idini akava mu byidini ashaka ngo kuzaba president nawe, murabyibuka yuko yari kuzaba president 2024. None ibyo birarangiye, biragiye, mwumvise abantu yasabye amafaranga ngo baragiraga ndabazi benshi cyane yashutse asaba amafaranga bamuha. That is how ni survival. Kugera rero surviving mu Rwanda ugomba gukora iki? Ugomba kujya muri pate cyangwa kwegera muri grupu ya Kagame. That's how they survive. Ukavugishwa, ukaba closed, ukihindura igicucu, ukihindura iki, ukumva nyine, you know, that's how it works. Ubwenge bwawe ukabushyira mu gifu, wa mugani wa Ivode wiringa Imana nkuko nawe yabushyizemo akajoininga the party. So mvuze byinshi cyane, ariko the bottom line ngo ntago ari ibintu byo gukina ngo akarenze umunwa kaba karuze igarura. Kagame yarabivuze, none agents za birds of same feathers agenda nazo zirimo kubivuga. Gasuka arabivugira aha, ntuza ninde Mutabazi akabivugira aha, Kagame akabivugira aha, Ivoda akabivugira aha, ndimo kuvuga abantu babivuga. Tom Ndahiro akabivugira aha, nari nanamwibagiwe nawe. Tom Ndahiro akabivugira aha ngaha. And club ikabiruzuye, club ya Kagame n'abantu be ikabiruzuye. Ubwo bwoko yazanye bw'abantu bazi gutukana cyangwa bashyize ubwenge bwabo mu bifu, nk'uko nawe yashyize ubwenge bwe mu bifu. Iyo umuntu ajya kwica umwana yareze cyangwa akica abantu bakoranye, babaye inshuti bakoranye, bagize ibiki,
nuko nta ubwenge nabwo yabayashize mu bifu. So they are birds of the same feathers, can't birds of the same feathers ziragendana ngo unyereke urimo abugendana nabo ndakubwira uwuriwe. Kagame rero nawe iyo mubonye yicaranye n'abari abana nkabo yari yicaranye nabo ku murindi yagiye guhura nabo nyine bwumbwo mugomba kumenya uwo ari we. Ndumva mvuze byinshi cyane, mwakoze cyane. Ubwo nukongera nkabashimira Joji wemeye noneho tugakinga iyi space. Ubwo nahejo saa 8 za Washington, saa 2 za Brussels na South Africa, saa 3 z'u Rwanda na saa 1 za nimugoroba za UK. Imani bongera umugisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.